Banyarwandakazi namwe mwese mukunda ibiganiro bya Isi n'Ijuru TV turabasuhuje muri uyu mugoroba wa kabiri mu kiganiro musanzwe mumenyereye kandi mukunda nshushanyiriza u Rwanda rw'ejo twifuza. Ubu rero muri kano kanya dufite umutumirwa uza kutuganiriza uza kubaganiriza nguyu arahari nguyu yahageze mukanya arabasuhuza. Ariko hagati aho ngaho reka mbanze mbasuhuze mwese abakunzi ba Isi n'Ijuru TV, mwebwe muyikunda, mwebwe muyishyigikira, mwebwe muyiba hafi. Ndababona bahageze rwose ba Maridadi bari mu mwanya, ndababona ba Bonaparte Rukara, ndababona bari niringi uhoraho, Maridus Bemba urahari, Maridus Bemba akomeje kuganira yene. Christine Mukamana ndagusuhuza, Remy Jacky, Joe McCoy, niringi uhoraho, beya nakubonye, komera. Mwese murahari nababonye ba Hernandez na ba Boringo na na ba Cleopatra Tete nababonye mwaje na ba Kivu Mukibuye na ba Gitamisi mwese ndabifuriza umugoroba mwiza. Fidele Gakire komera cyane, Minister Esperance M, Olivier Rutazibwa, Baraka, Josephine Mukantagara, mwese turabasuhuza muri uyu mugoroba. Naba Iriane Nyiraneza mwaje twabonye. Murahari mitima mwatangiye kohereza. Padiri Maxime myinshi mwemayire ngo muramukumbuye, ndabona ba Maridus Bemba rwose ngo bari bakumbuye mwemayire. mukomere yabibonye yabyumvise. Kari no bibifu komera. Yego Clementine Mahoro twakusuhuje. Ye Jean-Philippe Uwimana na Tuyishime Brigitte mukomere cyane. Padiri Maxime karibu turakwakiriye. Abo ni ba Maridus Bemba rwose ngo ngwino amahoro, ngwino baragutegereje. Umva niba hari utudasuhuje, ndabona muri benshi mwihangane, turahari turaje tubaganirize. Ikiganiro cy'uyu mugoroba rero nkuko mumaze kukimenyera, ikiganiro cyiza cyane. Tuba turetse kwihugiraho tugatekereza u Rwanda, kandi abantu batanze ikiganiro ubu bamaze kuba 12, wagira ngo ni za ntumwa za Nyagasani, 12 bicara bagatekereza, tukareka gutekereza iby'ubuzima bwa buri munsi gusa, tugatekereza u Rwanda. U Rwanda rero turutekereza mu bice bibiri, tusubira mu mateka yacu kugira ngo tutavuga amagambo yo mu mutwe gusa cyangwa ibyo twize mu mutwe, ibyo twasomye mu bitabo. Buri wese agasubira mu mateka ye, aho yavukiye, ababyeyi bamubyaye n'abavandimwe be n'abaturanyi, agatekereza aho yize amashuri abanza, yaba yaragize amahirwe yo kwiga yisumbuye nabyo akabitekereza, aho yize kaminuza, noneho tugiye kubona uwize na seminari nkuru, aho wakoze ubutumwa, akazi wakoze, aho hose ukagenda ureba u Rwanda uko wabanye n'Abanyarwanda, noneho ukagira uti u Rwanda kubera ko tutishimye uko rubayeho muri iki gihe, dore aho nabonye ibibazo. Kandi ntiwabura kubibona, ntabwo wagira imyaka 18 ntacyo urabona, ntibishoboka. Noneho iyo ugize rero 20 ukagira 30 ukagira 40, uba warabonye byinshi byanze bikunze. Dore ukuntu njyewe nabonye uru Rwanda uru nguru tubona nyine rusa gutya uko rwahageze, ikibazo cya nabonye ni iki ngiki, kandi wagikemura u Rwanda rw'ejo twifuza rwahungukira. Ntabwo rwose njya ndeka kubibutsa buri gihe muri iki kiganiro, ababanje nuko babibonaga. Muri make nka Sekidende muribuka ko yavugaga ati ikibazo cy'ubutaka yakivuze nk'icyo ngicyo, ati kuri revolution icyahindutse nuko buri wese yahawe ubutaka bwe nawe akagira uruhare ku gihugu cye. Mbere nta kantu yagiraga igihugu cyari cy'umwami. Ati ikibazo cy'ubutaka rero cyaragarutse, uwakemura ikibazo cy'ubutaka ntibagusoreshe ka gakondo kawe. Ati ikira kibazo buri wese akagira ubutaka bwe, ati hari byinshi cyane byakemukana nacyo. Uwo ni Sekidende. Umudamu witwe Dita uba muri Canada, ati ikibazo nabonye cyankomereye, nabonye gikomeye, ni ikibazo cya identite. Kuba mu Rwanda rwose ukaba mu Rwanda usa n'usaba uburenganzira kugira ngo ubiho. Hari igihe Abatutsi babayeho basaba uburenganzira muri iki gihugu, ku ngoma ya cyami Abahutu, abitwaga Abahutu nibo basabaga uburenganzira mu by'ukuri batari mu gihugu cyabo. Kuri Repubulika hari Abatutsi batari bake basabaga uburenganzira, wumva usa n'utari iwawe, mbese kukwitiranya n'umwanzi w'igihugu byoroshye. Ku ngoma ya FPR ubungubu Abahutu n'Abatutsi badashaka kunamiriza
no gusabiriza kumvura umunyamahanga neza uri igipinga uri ikigarasha uri iki bakabikwita bakakwita amazina ngaho ati identite ba mu gihugu cyawe ufite uburenganzira bwawe bwuzuye ntawe ugomba gusaba uruhushya one edita ati cyo wagikemura hari ibinshi byinshi byakemukiramo icyo gihe ntago bari kuvuga ko ariwe ko hari ibibazo ekonomike ntawe ko hari ibibazo by'uburwayi ariko akavuga ati icyo ngicyo nyine icyo gikemutse nuko General Emmanuel Habyarimana ati eta nation tu Rwanda rimwe impugu nyinshi dukeneye igihugu kimwe abo mu majyaruguru ntibarwane nkaho bafite inyungu zabo zihanganye n'izo mu majyi mu banyenduka abanyenduka ntibumve ko igihugu ari cyabo bonyine abandi hari mwe impugu zihanganye zisa n'izihanganye zishobora no guteza intambara ati u Rwanda twa no gukora programme ituma abanyarwanda bose biyumva nk'abanyarwanda bafite uburenganzira bwungana mu gihugu cyabo Major Kanyamibwa ati kurinda ubusugire bw'igihugu ni ngombwa Noel Ndanyuzwe azanije politike ati igihugu gishobora kugambanirwa hanze yacyo mujye mureba amateka igihugu cinjire mu bindi bihugu cyane cyane byo mu karere kimenye umwanya wacyo kandi kibanire neza abandi Eterne ho fonctionnaire de l'etat ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi ni ngombwa mu gihugu ntavuge ntavuga umuntu umwe gusa ntabari ufata icyemezo batega amatwi bose ibyiza bive hose demokarasi nicyo bivuga Senga mwabaye mwarimu ati uburezi burema abahanga batunga igihugu aho kugira ngo uburezi babuteshe ireme ntibuhabwa agaciro mwarimu asuzugurwe uburezi bwitayeho mu gihugu cyazuka mu bapfuye Teo bari rwaka yavuze byinshi ariko ati mugire n'abagororwa bafite uburenganzira yo tumenye ukuntu abantu bapfa hari iwacu bafungiye safe house bafungiye mu hari nabo noneho abana bajyanye mu birwa abandi bafungiye mu kuzimu prize ugasanga ni mu ruwari cyangwa abantu bagomba gupfira ati niba abantu bakoze n'amakosa bagomba guhanwa ariko bagumana uburenganzira kandi bategurirwe kuzasubira muri societe bakabana n'abana Barnabe waje kuba ministre wa planification ati ubutabera bwigenga kandi buzira ikimenyane hano nyine niba leta idashobora gutanga ubutabera burya biba byakomeye igihugu kitarimo ubutabera nta n'ikiba gisigaye nyine ubutabera bwigenga kandi butagendera ku kimenyane iyo ubutabera bwahinduwe intwaro y'ubutegetsi kugira ngo bupsinagaze abantu birumvikana ko byinshi birapfa Rafael Hakizimana wa nyuma watuganirije ati gusubiza ubuzima agaciro hariya umuntu yambara agapfukamunwa nabi bakamurasa agapfa ukererwa gutaha ku isaha wayirengeje bashyizeho bakakurasa ugapfa utinda gutanga amafaranga ya mituweli ngo uri kurindira ubuzima bakakurasa ugapfa ngo ubwo nyine bakurindiye ubuzima ati ubuzima nta gaciro bugifite ubuzima butagifite agaciro nta kigihugu cyageraho tumugarurira abaturage ikizere cyo kubaho muzaba mukoze naho tugeze rero noneho tugiye kuganira n'umusasaridoti twabwiye ko tuzatumira abantu bo mu nzego zose tugiye kuganira n'umusasaridoti nawe atubwire uko yabaye muri kiriya gihugu atwihere experience ye kandi arayifite ndende nubwo akiri muto anatwibwirire ibibazo yabonye cyangwa se ikibazo abona ari ingenzi muri kiriya gihugu hanyuma atubwire nuko abona igisubizo cyacyo kugira ngo tuzagire u Rwanda abanyarwanda bisangamo murakoze rero bavandimwe niyo mpamvu duhora twibukiranya kandi ibi biganiro dukora si ibiganiro by'amasigara cyicaro ni bya biganiro biri kubakirwaho programu ya politiki ni ibiganiro biri kubakirwaho programu kuko ibyo aba bahanga aba bantu bafite experience bari kuvuga abanyarwanda bari kuvugisha ukuri bavuga ibibazo batanga n'ibisubizo byaba byiza nyine bigiye muri programu ya politiki kugira ngo nyine ibyo bibazo bizakemuke noneho bihabwe ibisubizo ngaho rero reka duhe ijambo minisa mwe mayira banze basuhuze hanyuma umutumirwa wacu abasuhuze hanyuma tumuhe ijambo atangira tuganirize minisa mwe ijambo ni ryawe urakoze cyane umugoroba mwiza reka mbanze mbasuhuze nguhereho Padiri Nahimana Thomas umusatsi wacu nawe obere nana muhikaze kuri radio televiziyo isi n'ijuru abubwe neza yes nana mushimira ko yitabiriye kuza kutwerekana uko yifuza u Rwanda rw'ejo uko buri muntu wese agiye harare akabona reba akavuga ati kigikemutse mbonereho rero nsuhuze abakunzi ba isi n'ijuru abari muri chat mbasuhuze abari mu ngo iwabo mu gihugu imbere hanze y'igihugu mu mahanga aho baba hariho hose bose ndabashuhuje nanabaha ikaze mu kiganiro nabifurize no kunogerwa nacyo murakoze cyane minisita mwema
Padre rero turagushimiye ko waje muri iki kiganiro ugafata umwanya muri iyi minsi ntabwo ari muri iyi minsi muri iyi myaka abapadiri bari ku ngoyi kimwe n'abandi benshi bakanitinyira benshi ntibatinyuke no kujya ahagaragara mu by'ukuri biteye n'isoni ko bataba mu ba mbere batobora bakavuga bakamagana akarengane bakagerageza no kuwerekana ibibazo bagatanga n'ibisubizo ariko bituzi ko bibaho mu mateka ntawe twatera ibuye tuzi y'ubutegetsi bumeze uko bumeze nyine ko abantu bose badahatirwa kuba martiri wowe rero turagushimira ko uracyari muto ariko ubona usa n'uwashyize imbere rwose kuba wakora ubutumwa bwawe bwo kuba umuhanuzi ukabona ushyize imbere abaturage b'abanyarwanda ushyize imbere igihugu wifuza kuba kumwe n'abandi cyane cyane n'abafite ibibazo ibyo rero tukaba tubishimye reka tuguhe ijambo rero usuhuze utwibwire uvuka he wavutse ryari mbese dutangire utangire utuganirize ijambo ni ryawe padiri murakoze nyakubahwa padiri president wa guverinoma ikorera mu buhungiro na mwe mayire turi kumwe n'abadukurikiye benshi ndishimye urukundo mwangaragarije ndarushimye ntangire nshimira uturinde rero nge ni padiri Bugingo Maxime wavutse ku itariki 20/10/1977 ndi imfura mu rugo mvukira ahitwa mu Bwishyura Gitesi komine ya Gitesi intara ya kera y'Ikibuye ubu ni Iburengerazuba amashuri abanza rero nayo igihe ahantu hatandukanye ku Kabiture ku Mugonero igatwaro nsozereza kuri ekore primaire ya Kibuye ayisumbuye nayo atangiye muri Airfo Kibisabo hafi yo mu Gasiza karago giciye cyitwaga Airfo cyangwa Vefo Kibisabo Airfo Nyamishaba niho nakomereje niga mu nkambi hari ishuri twari dufite mu nkambi nabagamo yitwa Nyakavogo ishuri ryaho ryitwa Jelen ndahize imyaka ibiri mu by'ukuri yangiriye akamaro cyane ni mvuye mu buhungiro muri Congo nize muri lise do Kicukiro cyangwa APADE nsozereza secondaire muri Ndabirambo umwaka w'ibihumbi bibiri nabaye mwarimu muri ekore primaire ya Nyabikenke ntabwo ari muri Gitarama ahubwo Nyabikenke yo ku Kibuye mu mujyi ndetse na ekore primaire Gatwaro abazi stade ya Gatwaro aho hafi barahabona narahigishije umwaka wose natangiye formation religieuse nyuma yaho mu muryango w'abanyamutima mutagatifu wa Yezu na Marie le père missionnaire de Sacré-Cœur de Jésus de Mali nyuma yaho nasabye kujya mu bapadiri ba diyosezi diyosezi ya Butare bwa Nyakira inyohereza kwiga filozofiya i Buhimba isozereza i Kabgayi Buhimba hari muri Congo isozereza i Kabgayi mwaka 2006 uwo mwaka nagiye mu Nyakibanda niga imyaka ine n'umwe ya stage bapadiri tariki 11 z'ukwa munani 2011 ubutumwa rero nabayemo mbere ko mbuvuga nyuma yaho mu nkivugo by'amashuri n'izi myaka ibiri mu Université Catholique y'u Rwanda niga iby'imibare na computer ntabwo nabirangije na diplome yari yanditse mfite uretse ya teolojiya yo mu Nyakibanda itangwa na Université Ibaniyene y'i Roma diplome yanjye ni umupadiri simple rwose wize mu Nyakibanda ni ubutumwa rero nakoze muri paruwase yitwa Mugombwa 2011-2012 paruwase yitwa Karama Mugombwa na Rivicheri Ikarama none padiri wungirije ndetse mba na padiri mukuru 2012-2014 nyuma yaho rero nabaye padiri umuyobozi w'ishuri ryitiriwe Bikira Mariya dukesha Rozari ry'Inyumba Collège Notre Dame du Saint Rosaire de Nyumba 2014-2019
nafasha muri paruwase ya Nyumba aho nari padiri wungirije kugeza na 17 z'ukwa kane na 19 ubwo nongeye ngahunga ndaza kubigaruka kano gace ka mbere kavuga ku buzima busanzwe ndabaganira rwose muhumure ariko aka kabiri karavuga ku buzima bw'ubuhunzi intambara cyangwa na jenoside byose yatangiye 1990 ariko njye natangiye gusa nk'uhunga cyangwa ingira y'ingaruka nk'abanyarwanda bose guhera ku itariki 7 z'ukwa kane 1994 wese arabyibuka sheshatu ya shatu zira 7 nari Kigali Ikigali rero navuyeyo mu kwa gatanu 1994 nirikeye Kigali kwa byeyi babatisimu bakomokage icyangugu baracyanariho ako cyangugu Ikigali rero navuye nerekeza icyangugu noneho impamvu akakaruna gashyizemo nuko nabonye ubuzima bukomeye uriya mubyeyi kwaherekeje Munyakazi Emmanuel yanyuzemo cyane kuri bariyeri yari ku Gikongoro très virulent nange nari masize ubuzima kuko iyo bariyeri yari ikaze cyane baravuga ati nubwo mwavuye i Kigali mukaba mugeze aha uyu musore ni inkotanyi muhungishije agomba gupfa nkuko rero Munyakazi yagira ibyago abantu yari ahungishije bakaba bari bamwicaniye aho ngaho nange nahagize ibyago ku Gikongoro bya hari bariyeri très virulent umuntu yabyibuka bahanyutse icyo gihe njye cyangugu rero ngira yo mu kwa gatanu nyuma kumva mu kwa icyangugu njya mu rugo ngira mu rugo rero igihugu gifatwa na FPR Inkotanyi nibwo nerekeje ahitwa ku mugonero aho mama yavukaga muri Nyamasheke ubu ngubu noneho mpava nerekeza ku ijwi ahantu twagiye urugendo rukomeye nubwo nari nzi koga ariko nagize ubwoba bukomeye mva ku mugendero nerekeza ku ijwi ndi kumwe na famiye na bamwe mu muryango wo kwa mama twari kumwe ngo ntitwari turi kumwe ababyeyi ntitwari kumwe noneho ngize ku ijwi ngira ibyago ndarwara ndwara amacinya umukongomani wari uducumbikiye aravuga ati uyu mwana ntabwo nkomeza kubacumbikira nawe ahari biba ngombwa ko ngewe nerekeza i Bukavu mba ku ijwi nerekeza i Bukavu mu cyombo cyari gitwaye mucanga nagiye mvuga ishapure itukura nari mfite nahawe n'umusaza yarigendeye abadafite impungenge zo kuvuga nabavuga ni umusaza w'i Kabutembo witwa Rusangiza Justin wari mwarimu w'igihe cyose abantu baramuzi umukatishiste wa kera ngo mu musaza rero yampaye agashapure navuze muri urwo rugendo ngeze icyangu kuko ngeze Bukavu mbona umuntu unyakira uri kwitemberera aho ngaho atazi n'ibyo ari byo ni atazi icyamuzanye aho ariko ni nk'Imana yari yamuzanye kugira ngo amfate arancumbikira hafi ya koleje arufashi ari ndwaye ku buryo rwose bukomeye bukeye tujya gushakisha aho abo mu rugo baba bari turahabona ubwo nakirwa n'umugabo witwa Simon Simeon ntago yatinya ko muvuga noneho anyakira Marie-Greke ko nari ndwaye kandi yari afite umuryango umwana muto wari ukivuka mu Bufaransa twaje rero gufashwa na famiye y'abakongomani bagiye batugira neza baturihira inzu ahitwa ibagira i Bukavu noneho tukajya gufata ibiryo mu nkambi ya Nyakavogo mukuru wanjye uko data wacu ari umusirikari wari waracitse akaboko ku rugamba ijari iyo umusirikari mu ngabo za FARC forces armées rwandaises twaje kubana muri iyo nkambi ya Nyakavogo kugira ngo tubashe no gufata ibiryo kuko twafataga ibiryo n'inkwi aryo dufasha abo mu rugo bari bagira tukabashyira 1996 mu mpera twerekeje inkambi zisenywe z'iburasirazuba inkotanyi ziteye muri Congo zikarasa inkambi zihereye mu zari ziri Uvira
nyangezi bakatugeraho natwe bukavu twavutwe batararasa ariko tugera kashusha na inera aho baturasiye tariki ya mbere cyangwa kwa 11/96 aho hantu naboneye ubuzima bubi cyane urupfu rubi kuko aho washyira imbunda urasa mu bantu nzahora mbivuga buruvuga nzoka buri sansu uteye buri katiyushu uteye buri stream uteye buri grenade uteye ihitana abantu kuko uteye mu bantu nyine ni urupfu rukomeye ntabwo nshobora kubyiyumvisha ariko uwatase igisasu uri teye mu bantu urubwo wishe umuntu nyine cyangwa umukomerekeje turashorera tariki turiruka tujya mu ishyamba rya Kabuzi Biyega tumaramo nk'iminsi ibiri turisohokamo njya Bunyakiri ngo nawe twari kumwe harabumva iyo parkour nyuma y'ibyumweru bibiri twageze ahitwa Iwarikare nyuma y'ukwezi rero twageze Itingitingi ahantu hose niko habaga impfu zitandukanye kuko uretse abishwe n'ayo masasu hari n'abarwaraga bagapfa hari n'umudamu twagiye bamwe twari kumwe ngo bari bunyumve baragibuka tugeze hagati ya Bunyakiri na Iwarikare sanga imva cyashya bashyimwe ngo umugore wari uryamye inzoka ikamanuka ikamurya gutota umusizi aho ngaho ugashyimbira iyo tuvuga ko abanyarwanda bafite agahinda gakomeye babuzwa kwibuka nk'uwo mudamu aho yashyinguwe umuryango we wanahakurikira ukahashyira n'imvuka wanayubakira ariko uravuga ngo abantu barapfuye abantu bakaguhakanya ukavuga ikitagenda abantu bakavuga kuri kwigirisha wavuga ubuzima bwawe ku gitangazamakuru nk'iki kiguhaye amahirwe yo kuvuga ibyakubayeho bakavuga kuri gukora politiki undi yavuga ibyamubayeho ikitwa ko ari ugukira ariko wavuga ibyakubayeho bakuvuga kuri muri politiki birambabaza abo bantu bagomba kwibukwa hari n'abo batarashwe direkitoma ariko wenda bapfuye muri ubwo burwayi bapfuye bibariwe n'izo nzoka abishwe n'abakongomani ngira ngo ndabigeraho tugeze nk'Itingitingi Itingitingi hari metero 400 uvuye Bukavu ariko urebye ibyo bintu metero 400 tutwagendaga nka 700 kuko twatanyuraga inzira igororotse twagenze byinshi kubera kuzenguruka abantu barapfaga nk'uko nari mbivuze barashwe barewe n'inzoka barwaye biciwe murimo abakongomani bari bahari bari bitwaga abakumu bari abantu bakomeye ahangaha ati niyo wagira akantu gasetsa wakavuganye n'abanye n'abakumu bitinyitwa neza agaswahire n'abanye n'abakumu abakumu rero bari abantu bakoreshaga ibisasu byitwa calibre 12 kuko bari abahigi baracyandura ubwo ni abahigi ariko nk'iki kintu cyantangaje kubaga nk'inka ko hari abari boroye inka byari biroroye ko ni ukuyishyira ku musozi ntayo baba baragiye iyo bajyaga kuyica rero barayirasa bagafata inka bakayiraha mu cyico nta kwita ryo inka igahita igwa bagahita bagabana inyama n'uruhu bagagabana ujyana umutwe akaba bamuteguye ujyana itako ujyana akaboko bagahita bata n'ibyo mu nda babijyana bagahita bagana direkitoma kubaga inka kwabo ntikwamaraga iminota 30 ndi umuhamya barayirasaga rero twabonye rimwe na rimwe mu bya nasetsa ariko tuburaho tubivugira marigrene inyama ye bazitekaga rero uruhu ntabwo barugira kuri aho kwacu baziteka n'uruhu bakaruteka mu mwanya kugikomye kurya uruhu bavuga ko barukwiye babisha inyama ushaka kuryoza ariko nabonyine ahandi babigenza gutyo yaramwe n'imiryango mpuzamahanga harimo na HCR ashinzwe kutwitaho asabwa kugata genda birapfuye ariko mu butabera dukeneye nawe umuntu yazamuye mu bwasi baraduye mu kiye bikomeye ntagire uyu mwihariko mama wari umwarimu kazi ariko ubwo njye utari warigeze nkoresha amaboko Itingitingi niho nakore nigiye gukoresha amaboko ngo ntapfa sino mba narapfuye ari umuhungu wapfuye rwose kandi ndumva yaraze kudakunda kuba yasohoka ngo rero akazi ka mbere nakoreye Itingitingi ni ugusekura umuceri ku munsi wa mbere natashye amabavu anyenya intoki zose zifite amabavu
ariko buracyansubirayo nyuma y'umunsi nk'itatu yamaze gukomera ko amahuvu yaje ugakomeza ugakora nta handi hagira inyungu ibyo rero ni ikimenyetso cyiza kimwe n'ubuzima nta kintu kinera ubwoba kibaho ko nk'ubundi padiri njye nawe ni byangombwa mba nkora na netuwayaje ngakora abantu bakaba ngo ngo wapostinze ngo ibintu ngo byo kora netuwayaje hari n'ibyo bikoresho byanjye niyo ntwaro zanjye icyo kintu nakigiye aho ngaho kuko iyo ndakora muri ya shyamba nari gupfa ndetse ku muceri rero Padiri agomba kuba afite ikibazo cya connexion ho gatoya banyarwanda banyarwandakazi muri kumva ubuhamya bwa padiri yari ageze tingitingi aho kugira ngo abeho yari umwana mutoya harya mwema yavuze ko yavutse mu he mwaka ra yavuze ko yavutse muri 77 yego ni ukuvuga ko imyaka 16 16 gusa yari akiri mutoya yari agifite imyaka 16 muri kumva experience yanyuzemo baramubona ari umupadiri avuga misa ariko ari kuvuga ariko buriya yari igeze muri nibyo rwose yagiye afite 16 urumva yari umwana muto ariko ari kumva amasomo byanamwigishije yego yabonye byinshi yabonye akarengane turaza kukagaruka mu kanya yabonye uko abanyarwanda bapfa nyine bazize ubusa yabonye uko abanyarwanda barasa abandi uko abanyarwanda bica abandi yabivuze kurasa mu kivunge uzi neza ko harimo abantu isasu ryose riri buhitana umuntu grenade yose iri buhitana umuntu abantu bakabikora umbireba ndi umwana none yarageze hariya rero avuga yagombye gukoresha amaboko ye kugira ngo abeho noneho bigera ari kuvuga isomo byamuhaye nuba ari umupadiri avuga ukuntu nyine n'ubundi aho ari ubu ngubu n'ubundi agikoresha amaboko ye ntibimutere isoni kugira ngo abeho akaba yakora n'imirimo y'amaboko padiri rero hari habaye akabazo gatoya ka connexion ariko nta kibazo turahari wakomeza ukatubwira wari kutwibwira ukuntu wize gukoresha amaboko usekura umuceri rwose itingitingi kugira ngo ubeho bikaguha n'isomo n'uburi kigutunze n'ubu komeza ijambo ni ryawe wasekuraga umuceri ariko ukuntu nyine twawusekuraga ko hari ukuguha umuceri ugasekura uko ushoboye wanoza ibikombe bitanu puderi ku bikomeye bakagwemba kimwe nubwo byari bikomeye kwari ugusekura hari abagore bagosora noneho wamara kugosora bakongera bakaguha ugasekura bakombe kimwe ni ukuri kubaga ari ibintu bikomeye icyo rero banakimembaga rimwe na rimwe ngahita nkirira aho ngaho ngahita nsaba agasafuriya umuriro ngateka nta ikirungo n'amazi n'uwo muceri ngahita nkurya rero ushaka gusakura icya kabiri kwa kundi avuga ngo hari umwana wapfuye twari kumwe twe twamushyiraga nyine twabanza tukarya tukaza kumushyira ariko yaje gupfa sinzi icyatumye apfa niba aricyo ariko nuko atarashaka gusohoka mu nkambi twakoraga ibirometero 7 tujya aho twari ubuto gusakura uwo muceri kandi twakoze no gutema ishyamba ikindi rero kwari ukwisabishwa akazi kabuzi ko twari abaturage 400 baturanye n'abaturage 300,000 cyangwa 2 abantu 400 ntabwo batungwa n'300,000 ubwo rero akazi karaburaga noneho ubona inzira ugiye kukwicara ukabwira n'umukongomani ukavuga uti ntibari bazi kurya amapapayi n'ibiki uti ngewe ndagukuburira aha ngaha mpaguharurire ariko urampemba biriya bipapayi ni ugusaba akazi noneho nawe kataboneka akavuga ati bikore narangiza nkagenda nkakura by'ipapayi nkabicura igiti nkagipapayi byose bihiye n'ibidahiye byose nkabijyana tukaza kubiteka tukaza kubirisha umuceri ubwo buzima twabayeho aho ngaho ukisabishwa mbese akazi ugahembwa ipapayi mibisi ukajya kubiteka ngo ubirishe umuceri aho hantu habaga umuceri gusa nyaveke diri nta kindi kintu baryaga umuceri buriya wonyine ni ikintu kibi wabona ukuntu twawukundaga turi mu Rwanda twari tuzi ko kurya wonyine bimeze nk'ibidashoboka aho uteraga kwihagarika bikomeye ukaba wanapfa rwose umwihariko rero kinahakoze itingitingi n'abarambiye aka ni agace ko n'abandi bo batagakoze ntabwo ari menshi nari nzagaswa ite n'igifaransa najyagaho gutwara amahembe y'inzovu nko muri 20 kilometre uvuye i Rugutu ahantu bitaga Penelota nta munyarwanda wahageze niba Penelota rero najyaga gutwarayo amahembe y'inzovu njyana n'umugabo wari uvuye ikinca muri iryo shyamba rero bafataga ibinyama by'inzovu bishe maze irashe nyine noneho bakabyotsa bakaza kubishyira mu bintu bito bito bashobora kuzitwara noneho bakabikamo ivoire ayo mahembe y'inzovu noneho ntikorere
aho nari masize ubuzima Claude yabaga vuye Kinshasa yaranjyanaga tukajya kutwara ayo mahembe sinuko icyo yamembaga umunsi umwe rodura n'abakotinja bari abasirikari barindaga inkambi bari baratsinzwe urugamba bibereye muri ayo mashyamba baramubwira bati uyu munyarwanda uramwikorereza umujyana he ati uyu ni umuntu umwe tugomba kumwica Claude angura amadolari 20 kuko yari azi icyo ntwaye iyo mba natwaye ivuwari baba baranyivuganye ubwo rero arangura ubuzima burakomeza bamenye ko ndi umunyarwanda yarambaritse ko icyo bamenye ko uri umunyarwanda abanyarwanda muri bantu iki yaranzi neza nawe nuko narikoreye ku mutwe ko abakongomani n'ibikora ku mutwe nawe njye kwikuheka ku mugongo byari byarananiye naje rero kuba danzi ni famiye congolese kugeza nge ntabwo nabaye mu nkambi nk'iminsi mike mba ndarya kuzanyica kwa kujya guca inshuro bageze abakongomani baranyakira banyakiriye rero turabana niho naboneye agahinda abanyarwanda bagize kuko umunsi umwe w'umukongomani yitwaga Jerome yarashatse kuvuga umunyarwanda akavuga ngo wamurera ngo kandi yagiye umwana umwe afite papa we nicyo naje kumva najyaga mpina umupira nari mfite ku mugoroba bavuga ikirimi ntumva ndetse nubasha ko tuvuga igiswahili nkaririmba ngo agahinda nikica shenge gashengura mu nda agahinda nikica shenge gashengura mu nda ntabwo nashobora najya kurira yiherereye kuko nabonaga ntekereza ubwo amaherezo y'ubwo buzima nasubiraga mu nkambi rimwe na rimwe nko kwivuza ariko by'amahirwe inkambi zanjye nasubiyeyo muri Mars nasubiyeyo noneho ngeze nasubiyeyo ndwaye ngezeho hahandi babaga b'abakongomani nsanga baragiye nkomezanye n'abanyarwanda nyine turagenda tuva aho Bukavu mbaga turasheho nimugoroba twasutse mwambi tutatangira kumva amasasu tugiye ku kiraro cya Rubutu tugomba kwambuka turi abantu benshi ku kararo gatoya ibirometero 12 cyangwa kirekire cy'icyuma inkotanyi ziragera ziraturasa abantu bagwa mu mazi abandi barapfa barabyigana icyo kiraro cya Rubutu kuba nk'ubu tutangiye ngo tuhashyire nk'indabo cyangwa tuhashyire urwibutso ko haguye abanyarwanda batari munsi y'5000 ku kiraro kimwe tuvaho rero twerekeza nge nambutse kubera uwo mukuru wanjye ko abasirikari ba ex-FAR baturwanyeho kugira ngo tubashe kuhasohoka noneho bamubonye bati uyu ni mugenzi wacu shaba tudemanuel bati mushakire uburyo yambuka ubwo rero ati nuyu ngo ni murumuna wanjye ubwo baramunyambukana yarankijije aho ngaho ariko sinabasha kumukiza ko inkotanyi zamwiciye ikasese zibarabica ntabwo tuzi urupfu babishe bamwe batubwira ko bagiye babashyira babakize mu nzu bakabatwika bakabica abandi bakatubwira ko babajyanaga ngo bajye kubakoresha imyitozo bakajyana imodoka yuzuye bakayica nta muntu n'umwe warokotse ibyo ni ibintu tutabwiwe ni ibintu badashaka ko tuvuga ibivuze avuga ko nguri muri politikira biransetse ubwo rero twageze tuvuye aho ngaho Rubutu twarakomeje turagenda abibuka abagenda n'imbaraga bagendaga hagati abanyantege nyine twagendaga ku mpande abibuka urwo rugendo hari ijambo rivuga ngo njya hagati inzira hagati yagendaga bafite imbaraga kandi ngo muri urwo rugendo twaga turimo n'inkotanyi zadukurikiye zizatwicira aho tuzahagararira kwagezera yitwa Ubiru ku itandukaniro muri 80 km za Kisangani bamwe berekeza Imbandaka abandi berekeza Kisangani cyane cyane bari barwaye abandi buka ko hari agahinda imiryango yari atandukaniraga pour dire vrai mugo twambonye izina ngo ryibutse yarapfuye yatandukanye n'umugore we umwe ajyana n'abana bamwe undi ajyana n'abana bamwe umubyeyi nawe yaje gupfa kuko yajyanye n'umwana w'umukobwa uri wabyariye mu nkambi kugira ngo atamusiga ariko inkotanyi zitorashika sese uwo mubyeyi witangiye umwana we akaba kugera n'umugabo arapfa umukobwa aza no gutaha umubyeyi arapfa twerekeje rero Kisangani tugera 27
umutekano cyangwa dutegereje kwarukura buri muntu wese baga batureba umuntu utarusa neza niba baje kubaho umuntu wese wakisaga nk'uwize umuntu wari wabaye nk'ikintu wakoze muri minisite bari bagiye babaroba babiri babajyana noneho babuzasheri kuza kudufasha babuzasheri no kudushyura twamara nk'ibyumweru bibiri bakaroba uwo bashaka uwifuza kwica hari umusezari wakuwe ari umwarishitekiti padiri baraza kumunyibutsa noneho aravuga ati tanzanero ati rwose abakristu agashaka kuvugurura Roma ariko kandi agashaka kwica abakristu noneho atwika Roma anekera abakristu ko bari ari abakristu bayitwitse abakristu arabica na Roma arayubaka kuko abishaka n'inkotanyi rero zafashe abakongomani bari bagiye guhinga umunsi umwe zirabica barangije babeshyira abanyarwanda ko ari babishe babarwaye twari turi aho ngaho buracya baza kuturasovu babwira abakongomani bati aba ni abantu beritira danjere twarababwiye soso de meritiriye n'ubugome bw'inkotanyi n'ubugome udashobora kubona agaciro bufite hashobora no kutwica batagombye no kutubeshyera no guteranya n'abakongomani baturasura abantu benshi badusubiza muri 25 kilometre uvuye Bukavu hari inkambi nyinshi atuzi nibuka diyaro cya biyaro imwe abarwaye cyane kase ya mbere n'iya kabiri umunsi umwe nangaho badushyize rero baza kudusubiza inyuma turabyuka tugenda turasaho noneho baza kuduhagarika amasaha ine igihe cyo guteka kigeze twari guteka amasaha ine saa tanu abantu igihe batetse abasirikare mu byenarume b'abanyarwanda bahagarara baturasaho ariko ibi ni amambu icyatumye tudashira abanza ni uko muri abo basirikari mbere yuko baturasaho hari abandi ukubitaga ibibando bavuga ngo ibi byagiye mutegereje cyane mwagiye bakadukubita ibibando kandi bafite imbunda aho kugira ngo baturaseho abo ngabo nta Imana bihera umugisha wasanga nabo batarasaga no mu bantu ariko ibi byarabaye burya icyo ndi bugaruka uyu munsi ni ubumuntu abo bantu bafite ubumuntu hari ibintu cyatumye n'abantu bakiriho ubwicanyi ndengakamere naboneye aho ngaho ngewe wenyeka ko buri wese afite uko ababara ariko nyako ubwicanyi nabonye aho ngaho bukomeye yego ntabwo mbusumbishije ubw'abantu bapfuye mu ntambara z'abacengezi da de Gaulle ntabwo mbusumbishije ubw'abaguye ikibeho mirongo icyenda na gatanu bari gutaha mu nzira z'akavuguto ntabwo mbusumbishije ubw'abanyarwanda baguye mu za kiliziya yo ku Kibuye jenoside yakorewe abatutsi ntabwo mbusumbishije ubw'abandi banyarwanda ariko n'abanyarwanda bapfuye urupfu rubabaje bazize uko bavutse bagomba kwibuka ku rwego rumwe n'abandi bose hatangiraho gucyurwa impunzi ubwo amahanga yarasakuje ariko n'ubundi hamaze iminsi turasohoka twasunguza amazuru hasi hanze y'ishyamba bakaturasa twagiriye amakuba akomeye uko inzara yaje twitse twabonaga turi nk'abantu bapfuye ariko bategereje umunsi bazapfa hari ikintu cyambabaje muri iryo shyamba ndavuga bibiri kimwe ni uko twagendaga bukeye bwaho twaragiye twibwira ko turi kwerekeza ngo mu majyaruguru tutazi aho tuzajya ngo tugenda ngo muri Angola utazi icyerekezo cyaho twamara kugenda nk'amasaha atatu tukiryamera mwe tukaryamaho tugakwiza ko tubyongera kubaho muri iryo shyamba ikindi cyantangaje connection zari bicitse gatoya wari uri kutubwira ngo ibintu bibiri bikomeye byakubabaje icya mbere ntitwacyumvise connection yari yacitse icya mbere rero ni ukuntu twazengurukaga mu ishyamba bakimara kuturasaho ko twaragenze duhagarikwa nijoro mu miti miremire mu ishyamba noneho bukeye tugiye kugenda tukaba tuzi ko turi gusanga gushoboka muri iryo shyamba twamara nk'amasaha abiri tukagaruka twatangiriye twabanaga tugiye gupfa pe inzara ariko itumereye nabi tuza kugwa ku bintu bimeze nk'ibitugunguru babyita ngo ibitugunguru byeraga hasi bitukura nibyo byaturamiye ibinyamushongo twabonaga abakongomani babirya turabibona kubirya rero ntabwo nyine kubirya rero kugira ngo tubone umuriro twasanze ahantu
twasanze hano abakongomani bari baratwitse ishyamba abantu batinya kujyayo banyohereza njye n'undi muhungu w'icyangugu bavuga ngo ngo nitugende ukora risike turagenda umuriro tugiye kuhagera aratinya nawe aravuga ati yewe rwose ntabwo ndabona baratwica nibatubona ndavuga ngo noneho reka dusenge turapfukama turasenga noneho ngiye bampa indobo y'icyuma ngo njye kuzana umuriro ndagenda ndavuga ngo ntibanyica nyine uzabwira ko banyishe umuriro ndawuzana noneho nkwabo ngabo tukatwa tujya munyamushongo hari akanyamasyo twaje gutoragura nabo batinya nako turakarya mbese kugira ngo tubashe kubaho twari ibishoboka n'ibidashoboka twari ibishoboka n'ibidashoboka nibyo bintu bibiri navugaga byari bibabaje aho ngaho noneho baje no kunamuca uko amahanga akomeje gusakuza batangira gucyura abantu ku itariki ziriya eshanu z'ukwa gatanu 97 y'ubanza ubwo gari ya moshi zatangiye gucyura abantu abambere baciwe nabo kubera kubyigana n'ubwo batasuva ubuzima barabyiganye barapfa hapfamo abantu benshi nka 11 abo ni abantu tutibuka bose baguye muri iryo shyamba ntabwo bose bishwe n'inkota nyenda directement ariko abo bose barapfuye hatangira gucyurwa impunzi ngo twarazengutse muri iryo shyamba twari muri 25 kilometre ariko twisanze ubiruhande muri 82 kilometre handi abantu bagabaniraga niho rero njye naje guhagurukira umuzungu wari kwinjiza utwana tw'impunzi muri gare ya moshi nanjye naramwinginze aranyinjiza anyinjize umunyarwanda n'umurundi baraza batukinye ikigabo bankuramo amazi kunkuramo ndavuga ndapfuye noneho bwongeye kurangara nongera mbwira wa muzungu mu gafaransa gakeya rwose wambaye ukanyijyanire ko namenye ko ababyeyi banjye bagiye nanjye nkabasanga nterega nanjye ndi mfubyi umuzungu nawe azi kureba umuntu mupfu nari mfite ibiro 40 mfite metero 70 nari mfite imyaka 20 umuzungu w'umukobwa aranterura ntitugumye muri gare ya moshi ba bantu baje noneho ntanga gusohoka nuko natashye kuko navuye aho tugera i Kisangani Kisangani hageze umwana w'imfubyi ubona ko ntaba imfubyi bahita banyohereza ku kibuga cy'indege yaduciye ku onzume indege y'imizigo yatutuye Kamembe ivuye Kamembe batujyana Nyarushishi indege zashaka gusha abantu batatu i Goma i Kanombe n'i Kamembe yarangushije i Kamembe nongere ubwongaruzo bw'ubuhunzi bw'icyo gihe 1997 ubwo natashye ariko 1999 narongeye ndahunga ubu ndi hano nk'impunzi nubwo ntarabona statut 1999 navuye nari navuze ku bya reconciliation aho ndavuga muri makeya mu Rwanda mvuga ni uburyo byigishwa ntabwo byuzuye nakomokozaga kuri nyakwigendera Obarde mvuga ni reconciliation avuga ni nziza guhuza abacitse ku icumu n'ababiciye ariko hari abantu batabonye ubutabera bivuga mu nama y'abapadiri noneho nyuma y'ibyumweru nka 2-3 niko abasirikari baje kumpiga nijoro nkinyega ko bari baje kunyica kuko saa 3 ntabwo wajya kureba umuntu n'ukuntu bari baje dans une voiture fumée la nuit bambwira uburyo bameze njye mpita mpunga mva inyumba nijoro ngera i Butare isaa 5 n'igice z'ijoro ndarayo bica mfata imodoka zavaga i Kigali nijoro zikanyura icyangu i Butare masaa 10 za mu gitondo mpita njyanayo ngera i Bukavu mpita nambuka ingeze i Bukavu nibwo nahamagaye umwepiskopi kumubwira ko nahunze mva i Bukavu njya i Goma njya i Goma mva i Goma njya narahize filozofiya mva i Goma nerekeza i Kampala mu Bugande mva Kampala rero nsabye formasiyo najemo ubwo mbasha kugera ino ariko by'ukuri mpunze kw'inkotanyi zari zongiye kunyica muri iyo nama navuze ko n'ubundi abantu baturasheho i Kisangani ngira ngo ntange urugero rw'uko ubutabera twaba tugiye kuvuga butuzuye ko bari abanyarwanda ko rwose n'ubwo hari abantu turi kumwe hashaka ndi kubabwira ni sindakomerekeza si no gupfubya
uko mwibuka ariko natwe hari ubutabera butavuga c'est entre nous mais ce n'a pas entre ce n'a pas été entre nous et bari mije gwerero zaguhunzi na najanje kuvuga muri make bakoneka n'igitabo harabanditse igitabo kimeze nk'icyo rwose mutwanyuzemo ito cyane bese Maurice uri mu Faransa et pied dans la tombe kivuga neza neza hano kuko twawe no mu nkambi imwe ubwo buzima ubw'ubunyamaswa yongiye urwo rugendo inzu y'umusaraba twanyuzemo iyi karagace ka mbere ubundi rero nakomeza mbaganirire noneho kuvuga ku bumuntu ku cyiza navuga kuri buri gice cy'amateka yaturanze cyane cyane no ku butumwa naza kuvuga no ku butumwa by'umwihariko ariko ndavuga akavizio gatoya nshaka kuvuga cyane ari ikibazo yenda nyakubaho Padiri Thomas yambaza twabanza tugahagarara kuri icyo gice cya mbere cy'amateka utubwiye ni byinshi ndo babazwa nuko twari turi guseka twari ari byo umuntu yumva burya ngo kabigasekwa nka keza kandi koko abibuka barira buri gihe ntago bakira mujye mureka tunacishemo tuni kubitira gatwenge ndakundi kwa turi guseka kandi ari kuvuga ukuntu mwari ye byabindi byabindi mwabonye abakongomani barya buke mu bunye n'akanyamasyo nako muragafungura kandi dore ntimwapfuye ndaga ricyo cyabije ariko cyane cyane twakomeje gukurikira nyine turi muri shushanyiriza turi kumva ibibazo Maxime we yahisemo kutubwira ibibazo yabonye mu Rwanda avuga ubuzima bwe ntiyakwirwa bivuga mu ijambo rimwe ariko uko yabayeho birerekana nyine ibibazo nibura igice cy'ibibazo by'abanyarwanda yavuze aho yize uko yize byonyine biratangaje aho yize primaire aho yize secondaire cyane cyane secondaire kwiga ku bigo nka bingahe atari ukuri umuswa byabyerekana ikibazo kwiga ku bigo 4 5 secondaire biba ari ikibazo ndetse ugakomereza no mu nkambi ubwabyo umwana yari kwiga gutyo byabyumvikana ko atari kwiga neza cyangwa se hari ibibazo umwana yagombye gutangira ku kigo akagisozereza ibyo byose yabivuze mu magambo makeya avuga uko kuntu yabaye hanyuma ageze ku buzima bwo mu buhungiro mwabyiyumviye akunda kuvuga ijambo ubumuntu mwumvise ko ari nabyo azibuze gukurikizaho avuga nyine ukuntu abantu bataberetse umuntu cyane cyane abanyarwanda barasaga abandi abanyarwanda bicaga abandi uko kuntu abanyarwanda bapfuye bagapfa bariwe n'ibikoko barashwa amasasu bagambaniwe ibyo byose mwabyumvise uko abivuga cyane cyane burasozereje ku kibazo gikomeye kandi n'urubanza rutoroshye rwo kwibuka yatangiyeho karavuga ati hari igihe bamwe bahabwa nko kuvuga ibyo babayemo bibi kandi ni ngombwa ko abantu babyumva bikabakiza bikitwa gukira kandi koko dore turi kumwe na ministre w'isanamitima nawe yabihamye ko umuntu avuga ibyamubayeho biramukiza atari ko hari abandi babujijwe kubivuga ati iyo babivuze byo baba bari gukora politiki ndo birumvikana ubwo icyo ashaka kuvuga mwese muracyumva ikindi yavuze ni hari abagiye hagwa abantu benshi cyane ubu tudafite uburenganzira bwo kuba twasura ngo twibuke kacyakiraro yavuze niba ari cyarubutu ngira ngo yavuga ati hagwa abantu barenga 5,000 aho handi abantu bagiye batikirira biragomba ko wenda twazagira ubutegetsi mu gihugu bugirana umubano na Congo abanyarwanda bakajya bajya gusura aho hantu cyangwa se natwe tukawubaka urwibutso nk'uko inzibutso zigenda zubakwa iyo no mu Burayi zatangiye kubakwa zibuka abanyarwanda ibyo byose rero ubwo ari kubivuga ariko kiriya kintu cyo kwibuka mukomeze mu cyumve ko ari kuvuga ko ari ikibazo kutabasha kwibuka kwibuka abacu bapfuye ngira ngo abavuze kuri muri shushanyiriza bagiye bavuga nyine iby'ubuzima ariko ntibakunze kuvuga iby'abapfuye cyane nguku kwibuka abapfuye ko twibuka abapfuye nabyo wenda ni kimwe mu bisubizo by'ibibazo kuko agahinda ubwako ni intwaro yo kurimbura abantu agahinda ubwacyo ni ikibazo agahinda kadashira agahinda kamara imyaka n'imyaniko umuntu yagerageza kukikuraho nka kuri padiri yari kuganira na bagenzi be ngo mwabyumvise wenda turaza kubimaza igihe kigeze avuga ati ni entre nous reka mbabwire ibyo nabayemo reka mbabwire ibidukora ukuntu bituzuye hari abandi bantu bashenguka bababaye batabasha kuvuga ibyabo ahubwo yajya kubona akabona yarari kuganira n'abapadiri nyamara n'abasirikari baje kumwishakira ubwo murumva nyine ikibazo muracyumva uko kimeze ubwo nicyo gice tukirimo cyo kumva ibibazo by'abanyarwanda sinzi niba umuntu yabihe izina rimwe si ngombwa wenda ariko ubwo yanakivuze kwibuka nabyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yari yarasabye muri iyi minsi 30 ishize ivuga ati mureke twibuka abantu bose bacu bose bishwe nta vangura nicyo kibazo twarwanaga nacyo none Padiri Maxime ari kugishyiraho izina ati ngenda kibayemo
cyo kutabasha kwibuka banjye kandi si njye nyine wagira ngo uragerageje gato ubibwira abantu wizeye b'inshuti zawe b'abapadiri ukabona bibaye ikibazo cyakwicisha minisita mwemayire w'iki gice cya mbere wacyumvise ute urakoze iki ni igice gikomeye cyane kuko ni igice gitusha nk'uko yabivuze ku ivangura aho umwe yibuka akaba arimo gukira arimo kuvura ibikomere undi yakwibuka akaba arimo gukora politiki iryo vangura rero riragenda rikaduherekeza mu buzima bwa buri munsi mbese igice yakozeho ni igice ni cya gice kizamo ngo no gupfa kubera ko hari urupfu n'urupfu n'abishwe barishwe byose birababaje ariko ntabwo inkotanyi zishaka ko bivugwa ndetari ngo abantu bavuge urwo rugendo buriya iyo tuvuga urugendo twakoze amezi atatu ntabwo tukikumva minisita mwemayire uri kuri myute so sorry yes nibyo navugaga ni nimba umwe abivuga bikaba ngo we yacumuye kubera ko yavuze ngo iby'abandi byapfobye ntabwo biba bicyoroshye kuvuga ibintu ukubyumva kubera ko deja bamaze gutambikamo icyaha harimo kwaka kuvangura ariko hari na cya cyaha kubera iki twamaze kumenya ko aho byenda gukomera hose bahatambika icyaha kugira ngo utaharenga nuvuga bibe bihindutse icyaha numva nk'abo bagenzi be yababwiraga ngo entre nous nuko yumvaga koko aba ari abavandimwe be aba ari bagenzi be ariko ntabwo bari bagenzi be harimo n'abandi bavuga ngo umwana aneka nyina ngo umubyeyi akaneka umwana urumva abapadiri nabo baranekanye aha baramutanze naho ikibazo kiri ko umuntu adashobora kuvuga ibye kuko navuga ko yagenze imyaka itatu ngo biri bupfobye ibyo wagenze amezi iminsi ijana ntabwo bipfoba kwicwa ni ukwicwa byose ni bibi nta n'umwe utababara ariko nimureke ibintu bivugwe mu andetaye baba buri muntu wese avuga agahinda bitwaye iki ariko biragitwaye ku babikoze kuko uwibuka wese atunga urutoki wamwiciye aho niho ikibazo kivukiye kuko ntabwo wakwibuka ibintu utavuga uwabikoze kandi n'uvuga uwabikoze ukavuga inkotanyi ziragaragara nabi mbese yenda biruta n'uko interahamwe zigaragara interahamwe zakoze ibibi birenze ibikenewe zica abantu ibintu atari ngombwa konsubiramo ariko nubwo ibyo bintu zabikoze byo turabivuga inkotanyi zikabivuga zikongera zikanazongerera zikagerageza no kongeraho ngo bigwire bibyibuhe kurushaho ariko nubwo yazabibyibushya zite iyo havuzwe ibyazo biba bibi kurushaho ngo rero ntabwo icyo kintu ari cyo baba bashaka niyo mpamvu navuze ngo bo bazana kwibuka actually ntabwo byari ukwibuka kubera ko bakunze abo ngabo ngo kugira ngo bakire ahubwo byari uburyo bwo kugira ngo babafashe kunnyega nicyo cyari kigenderewe uyu munsi rero nanone nitujya kwibuka ibyo inkotanyi zakoze nazo tuzazininnyega niho ikibazo kiri kuvuke naho ngaho uwibuka wese aninnyega uwamukoreye nabi natwe nitwibuka ibyo inkotanyi zakoze tuzazininnyega nituzininnyega ntizizabonaho zinyura niyo mpamvu zivuga ziti ibyacu ni mu biceceke byo ntimukabivuge kubera ko mubivuze bya bindi twavuze interahamwe zakoze tukanazongereraho tukanagerageza kuzigira bizaba bike siko bahimbye nibyo byose bahimbe n'ibindi babyongereho maze byo bibyimbe nituvuga ibyabo byo bijye bihwama ari cyo urakoze numva nareka Maxime agakomeza urakoze minisita mwemayire urakoze kutwibutsa ibiriho nyine impamvu inkotanyi zidashaka ko bivugwa no kugira ngo zidatungwa agatoki kandi Maxime mu byo yavugaga mu kanya aravuga ati nta banyarwanda baturasaga ntabwo ari abakongomani ni inkotanyi nizo zaduteragamo amabombe turazizi n'abavandimwe bacu ntabwo twabayoberwa
tujye kumva akaririmbo ngo umuntu n'inkundi hanyuma Maxime akomeze abo muri chat nabo bakomeje harabo mwanyuranye iyo nzira Padri Maxime haracyari bari kuvuga byinshi turaza kunyuza mwamaso dusome ariko ndabona hari mwabo mwanyuranye iyo nzira rwose harabona bonya kubaza ngo niba ngo ari hehe ndaza kubigaruka mu kanya ariko harimo benshi rwose iyo nzira mwayifatanyije biragaragara kandi bari kwibaza ibibazo nk'ibyo wibaza kuki tutagomba kuvuga ibyabaye ku Banyarwanda kuki abanyuze ziranzira bijwe n'inkotanyi batagomba kuvuga kugera kuri Karasira uri mu buroko wananiwe nawe yaragiye gukora nkawe we wagize amahirwe urigendera kiri kare Karasira bageze ati nzabivuga tu baramwicira barangiza bakamubuza kubivuga ageza abishyira mu ndirimbo ageza harabivuga none dore icyo zamukoreye kandi ngo ari mubo zakijije wo kabyarawe nuko umuntu n'inkundi rero ngo kimwe nawe ngo utarumva harabahanze ejo bundi babiririmbye barabiririmba bisubiramo umuntu n'inkundi kimwe nawe inkotanyi ntago arizo bantu bonyine n'abantu ndiko natwe turi abantu twese turi abantu abanyarwanda bose n'abantu ngo utarumva ubwo bwenge utarumva iyo mvugo ngo nta kindi yize nta kindi azi reka twumve umuntu n'inkundi kandi dushimira aba bahanzi bahimbye indirimbo nziza Ndya mu matwi ibyumbwira n'ubupfa upfa cyo no hinduka ntacuramenya ubwo utaramenya ntacyo uzamenya niba utaramenya k'umuntu ari nk'undi k'umuntu ari nk'undi kimwe nawe Urumunyabwenge mbwira nawe kubumwiyabura ukabumwera ukaburiwe wabihisemo kuvuka mu bakire cyangwa ukavuka mu bakeneye si wowe wabihisemo si n'uwundi wabiguhitiramo n'ukurimba nk'urugamo yaguhanze yonyine niyizi kandi ubimenya ubimenye ntacuramenya ntacuramenya ubwo utaramenya ntacyo uzamenya niba utaramenya sehene aragira ati maneko zuzuye ahantu hose no mu bapadiri zuzuyemo Josephine Mukandagara ati ibinyamunshongo cyangwa ibinyamunshongorerwa muri Kameruni ni ibiryo bikomeye cyane ngo bihabwe umuntu w'imena byo ni inzoka y'impiri ntawabitunga urutoki Padiri rero yatamiyeho nawe nubwo byari mu bihe bikomeye abanyarwanda ntago bazi biribwa abanyarwanda bari inemfaguza abanyarwanda ntago burya abanyarwanda abandi baratugaya turya utuntu dukeya ibiryo bigapfa ubusa tubireba umva ahandi ngo ni ibiryo bikomeye nsohoka mu Rwanda bwa mbere nagiye muri Espagne bampa umuceri urimo ibi byitwa crevette turiya dufite amaso akanuye n'utuguru namaze iminsi itatu inzara yaranyishe ndi numiwe ukunda abazungu bose bazi ubwenge bari kurya ibyo bintu nkirira umugati nkiryamira none nsigaye naramenye ko biribwa abanyarwanda bagomba guca akenge nk'ibituba turi kuvuga ntago ari ubuhamya gusa ntago abantu babiriye kubera ko bagowe icyo gihe
ariko nkeka ko bagiye banunguka n'ubundi bwenge hari ibindi biribwa byaribwa uretse kurya ibijumba n'ibishyimbo gusa nizere ko muri ayo mashyamba babaje kurokoka bakuyeyo n'ubundi bwenge bwo kumenya n'andi mafunguro n'utwo tunyamasyogo turibwa n'ibindi nizere ko hari ababigenderaho bakaba barabyungutse niko se padi ngo mu bapadiri ngo turabamaneka ngo uzemwe abamaneka ibi turabifata gute se wowe wabibonye ute mu gihe cyawe nubwo hari ibyakubayeho buriya nyine bakikubajije ikibazo buriya turabivuga dute buriya Donc, abapadiri bari mu byiciro bikomeye bitandukanye by'Abanyarwanda njye nkunda kuvuga ko abapadiri ari eshantiyo eshantiyo y'abantu ugiye ku isoko ugatora abantu gutya uhaza aricyo bita eshantiyo ugatora abantu mu bantu ibihumbi ijana ugatora nk'abantu magana abiri abantu magana abiri harimo umwiza harimo umubi harimo umupadiri harimo umupasiteri harimo umwana harimo umukuru n'abapadiri n'ubu harimo uwumva ibintu uburyo harimo umwe w'ekisitremisite yenda gutora umwe w'ekisitremisite tutse harimo ufasha abapadiri rero ikimbabaza cy'abantu ni uko bashaka kudushyira mu cyiciro runaka cy'uko twagombye kuba duteye buri yenda ndi gushaka kunyura ku ruhande cyose ndi kunyura ku ruhande ahubwo ni uko mu bapadiri hari abantu banukurura hari umuntu ureba muri imidimansiyo akareba igice kimwe akabwirwa ukuntu ibintu bimeze akabimira gutyo icyo rero kikambabaza mu bapadiri ko harabayeho wavuga gutyo ntawe namenye ariko bibaho ibyo rero si n'ubwo buzima busanzwe nko mu gihe cy'intambara jenoside yakorewe abatutsi hari abo washinja ko bitwaye nabi ntawe mvugira ariko birashoboka abapadiri ni abantu nubwo bafite ubwo butumwa sento myiza ati pour vous je suis avec mais avec vous je suis chrétien padiri nabo barasizwe ngo bayobore imbaga ariko ntibyakuyeho ubumuntu ntibyakuyeho ubunyarwanda ntibyakuyeho amateka yanyuramo ibi byose bigatuma n'icyo watekereza ko atakora yagikora nk'ibyo byambayeho nagira ngo nkomeze wakwikomereza nta kibazo wakwikomereza mwambaye umurongo mwiza ariko ubumuntu icyiza navuga no kuri buri cyiciro cy'amateka yacu je rappelle que c'est une simple vision yanjye padiri Maxime nta bushakashatsi nakoze cyangwa se vraiment une expérience scientifique ndi gushyira ku murongo nkaba ndi kubaha ibyo navuze oya cyangwa c'est une méditation personnelle yo kuvuga ku muntu ku munyarwanda musenyeri bigira umwami ngo baramaje ngo kubona abaseminari be banga kwiha imana yari ashinze ya seminari n'abafite n'inkuru ariko ni magiretu ntibajya ari mu nkuru arambwira ati niba aba bantu byibuze bakaba abantu bakagira ubumuntu nzaba narayishije niba aba bakirisitu azaba ari umuntu akarusho atari ko niba aba bantu bakagira ubumuntu umuntu rero w'umunyarwanda umunyarwanda ni umuntu umwe mu batuye iyi si nubwo yagira umwihariko ariko ni umuntu ko batuye isi twese dufite icyita rusange kiduhuza turi abantu tukura ibindi byose ni so desagisida none naravutse ndi umwirabura undi akavuka ari umwera undi ari umuntu icyo nzi ko ni uko turi abantu ikibazo cya konegisiyo turakihanganira turasamo tukavuka hari ikibazo gikomeye cya konegisiyo iwawe sinzi uko turi bubigenze hari byari bicitse rwose ibyo warumaze kuvuga warumaze kutubwira ko abantu twese ku isi ibara twafata ryose uko twavuga kose twari dufite icyita rusange turi abantu hanyuma nyuma yaho byacitse ntitwabyumvise reka nongere ngerageze n'ibyanjye ndakoresha kuri telefoni wenda se box iri hafi yawe box iri hafi cyangwa iri kure box iri kure cyangwa se reka manutse nkajya
kwa fati mambo kwa msaidi nyandi kuyumba ndi muhimu vwa ya kabiri kandi boxi wa mririmu ihangane uyegere twebwe turatuganira ku byo tubwiye ugende uyegere rwose uyinstali hafi yayo ntacyo turaganira wongere winjire twebwe turaba tuganira hari byinshi wavuze buriya twaba tunaganira cyangwa twa twumva nakaririmbo turagutegereza naho ubundi ubutumwa buri kuducika kandi uri kuvuga ibintu bikomeye mu minota ibiri ibiri ndabaye turahari rwose turasigara ku rugo nta kibazo umva Marie Jeanne yafashe ijambo rero ati Marie Jeanne Mukanguranga ati inkotanyi zagerageje kugira abahutu bose bicibwa none bigiye kurangira aribo byose bigarutse ese bazabona aho basaba amazi kubera ko bazi hose ko baroga mpangara nguhangare yari kwibwirira Esperance ko ngo byaramutunze cyane pe nibwo bwa mbere ngo yarabiriye ngo yarabyotsaga n'ibyo andi bavuze haruguru birabiribwa biransetsa rwose nigeze kumva umva abanyarwanda kazi hari abanyoherereje ubutumwa bati wowe kucyo useka kandi abantu bari kuvuga ubuhamya kandi bubabaje mujye munyihanganira byarananiye ko ubushize hari abantu twaganiriye bambwira ukuntu muri ziranzira banyuze bakitse ahantu barya ibintu niba ari imyumbati abantu basanze ngo imyumbati rero kubera inzara nyine barayahutse barayiriye noneho iyo myumbati ariko yaruraga kubi irangije bose bari bagiye gupfa haza umuntu uzi ubwenge ataba abantu bakizwa n'amata nawe unyumvire murariya mashyamba ngo abantu bakizwa n'amata barayakore nabatekereza mwema ubwo urutekereza ko babigenje gute ntabwo mbizi ya dongo abagabo bahutse abagore bose bari bari aho ngaho bajya kubonga ukabona umusaza ari konka umugore w'abandi ubwo barabigenda se kadatembaga amabere se yo yari ari mwiki nyine muri iryo shyamba rimeze gutyo atari ko cyo cyadukijije niyo basomaga aho duke ugasangamo dukeya nacyo rero se umugabo arareka umugore we bakamwonga ati nta kundi byari kugenda ntibirirwa kunabyibaza iyo wabonaga yewe banyarwanda mwagenza amayira kuko mwagenza amayira ibyo ni ugusebanya ntabwo aribyo oya byarabaye ngaho muri chati niba atari byo babitubwira ngo byarabaye rwose bagiye konka n'abasaza baronka kugira ngo babeho wabashije kugira utwo yonka akadukuramo rwose ngo niwe warokotse muri chati ngaho mutubwira ibyo ntibyabayeho rero ni ugusebanya mwembi ari kumbwira ngo ni ugusebanya byarabaye ndago byarabaye ibyo ni ugusebanya Max hari ahantu batubwiye ko abantu bari imyumbati igenda kubica noneho ngo bakizwa no kujya konka unabasaza bakajya bonga iyo nkuru warayumvise nawe muri ayo mashyamba njyewe imyumbati yatwishe bwo ndabyibuka cyoko cy'imyumbati irura nagerageje kwitoza na kuyirya njye narawubikaga umufuka nkajya nshonaho gato kuko nabaga nzi ko wakurangiza ariko abantu bahuriye bakajya konka yewe sinabimenye pe sinabimenye byo rwose abanyarwanda baragowe kweri banyuze mu mayira yewe maxiwe amayira mwanyuzemo amayira abanyarwanda banyuzemo abarokotse bakwiye guhabwa ijambo bakabivuga abarokotse izo nzira bakwiye guhabwa ijambo mu burenganzira bwabo ntawubakangisha kubica bakavuga warokotse jenoside yakorewe abatutsi abantu bakamutega amatwi bakumva ibyo yabayemo bakumva imyobo mwe mayire yabashije kwikuramo tukabyumva tukabyubahiriza tukamuba hafi uwanyuze muri ayo mashyamba akabivuga rwose ko nta kundi twakira ibyo bintu tubashe kubivuga komeza padi ijambo ni ryawe aho ngaho turakumva neza cyane noneho rero nende kuvuga ku muntu navuze ko umunyarwanda n'umwe mu bandi bantu batuye isi twese kandi dufite icyita rusange kiduhuza icyo cyita rusange nta kindi nuko turi abantu tukura basamwa bavuka babaho bakishakisha bagakora ibibi ibaho bagakora n'ibyiza igihe cyagera bagapfa ngo ni abantu ngo ni uburenganzira bwo kubaho ngo ni umuntu icyo ngira ngo romosore ndi kuvuga kuri iki gice ni cy'uko ni icya diabolisation kudiaboliza umuntu uwo ari we wese ni icyaha gikomeye
Iri jambo ryaranze rero amateka kwabayemo nk'abanyarwanda ukajija ibyakera uri nk'ubu ni ibintu bimbabaza kuba wafate ukajije ikintu cyabaho kera kandi urebasha amaso y'ubu kuko kuvuga utuye na muri Empire Rome abamu bakoze nabi ni byiza ariko hari igihe uba ukabije kuko ntiwari uhari circonstance ishobora gutuma umuntu akora ikintu iki n'iki kubera igihe yarimo ibyo ndagira mbigamishe ku byo abantu bavuga ntawe nshyigikiye hari abantu bavuga bati umuntu ni pro umwami umuntu ni pro ndavuga ngo umwami habaye ingoma atari n'ubwami bw'abanyiginya buriya habayeho ingoma zikomeye sinari ndaho ko ntabwo domene yanjye nkihanga ntabwo mbatinza habaye ingoma zitandukanye z'abasinga z'abagesera z'ababanda z'abaki zitandukanye noneho hari uburyo ubwami bwasimburanaga n'ubundi habagaho kuba ingoma bayinyaga abantu bagapfa hari ibintu bitandukanye ariko icyo twituzi ni uko rubanda yabaga ingabo zaratanaga zikarwana ariko kumva ngo ingabo z'abanyoro zateye mu Rwanda ngo noneho ngo bica abaturage ku murenge baragenda barakusanya abantu nk'uko byabaye mu rurengera bakabajyana muri grotte bagatwika batwica bakajyana mu nama bakarasa ibyo na kera si uko kwica abantu bitari bukunde ahubwo bashaka kugira iminyago wenda n'iy'abantu ariko nta hantu twumva aho umuntu abantu bitwaga bazira ko ngo igihugu cyanyazwe ko umwami yenda Rwabugiri yafashe ahantu ahana haba hari igihe urabibesha amaso ukavuga ngo ubwami bwari bubi ugatushyiraho ugaca akarongo hari abami koko wenda nk'ubwami bw'abanyiginya mu gihugu cyacu harimo ubwenge ntakuraba icyiza cyarimo ese abami b'abanyiginya uko bayoboye u Rwanda ni bibi ijana ku ijana cyangwa hari ibyiza hari ubwiru washoboraga kubona buri empire scientifique bikaba bitangaje hari konkete yajyanwaga n'ukuntu abantu banyaze ubwami tukaba ibihangange n'ubu igihangange si n'iby'abanyarwanda gusa muri Mali empire ya Mali cyangwa empire ya Bakongo byose ibyabagaho mu Rwanda byo kwagura igihugu n'ahandi byarahabaga ariko mu Rwanda ntabwo byagombye kwitwa icyaha cyangwa ikindi kintu ubu umuntu n'undi kuvuga ni uko abanyarwanda bashaka gukore gutahiriza umugozi umwe akora icyo kintu uyu munsi ushije ukavuga ngo ubwami ko hari ijambo buhake ngo byari bibi ce n'était pas que ça hari n'ibindi byiza hari kwihagararaho hari ibintu byiza non je suis traditionnel yenda ndeka ibyo by'ubwami njye muri rejo traditionnel rejo traditionnel ijambo diabolisation ndiyo ngira ngo riveho ryishe ibintu byinshi religion traditionnelle yo mu Rwanda yari nziza yaririmo gutinya Imana yaririmo kumenya Imana yaririmo kirazi yaririmo kuba sérieux ariko abamisiyoneri abantu bavuga ati no padre arikoze abamisiyoneri baraje bakavuga bati ni ubupagani ça était une erreur kudiaboliza d'origine yoyoboye abantu ukavuga ko ari babi kandi yari ifite karite nyinshi nziza inavuye pa diaborize harimo umuntu kumenya kwiyubaha harimo n'izindi karite nziza zose harimo karite nziza mukazana akaba atandukanye nyirabukwe harimo umuvandimwe akaba ataye mu kintu undi muvandimwe harimo ibintu byinshi byiza christianisme niyo nyivuze yazanye ibyiza byinshi twize gusoma twiga kwandika twigisha imana ya yezu kristu turigishwa ariko nawe ifite akabi yashyizemo mu gihe mu Rwanda bari gutya direct ku kintu cyiza cy'imihango n'imiziririzo ko haje mu relativisi hazamo ikintu kitari cyiza umuntu wakwije ko icyaha ari kibi ariko niyo wagikora wicuza bavuga mutese wo bitekereza ute nagisubiza ariko christianisme nayo simbi ariko uwayidiyaboriza nawe agashaka kuvuga ngo abazungu abamisiyoneri bazanye urwango nawe babyishe ko christianisme ntabwo wazanye ibibi yazanye ibyiza byinshi icyo nagira ngo mvuge aha ndi kugenda nasoza muri repubulika ya mbere repubulika ya kabiri sindi bijyemo hari ikibi cya wavuga uti kinagishinja aba ariko hari n'ibyiza ibyiza njye nkaba mbona ari byinshi kuri buri cyiciro cyane cyane ko iyo urebye nk'indirimbo twumva nko kuri radiyo rwanda muri repubulika ya kabiri cyangwa indirimbo nziza mwaduhitemo ubumuntu ni ukuvuga ngo hari indirimbo wumva
arutwi muri Kongo umugabo yaravuze twaga Pascal yarapfuye Pascal yaravuga ngo sigaye nkumbura n'utunyoni two mu Rwanda utunyoni ti Rwanda tuzinduka turirimba dukangura baryamye karemo museso karimo karimo nakakunyoni ki Rwanda nakanyoni katari usaka kunyoni saga hutu saga tutsi n'u Rwanda rwiza n'u Rwanda rufite ayo mahoro Rwanda warimba uti turate Rwanda yacetatse neema Rwanda yacunzizaga uranisha n'uko Rwanda umuntu ariririmba akadefira akumva ari umukoze ku mutima aho uzagira ukaririmba indirimbo nziza wavuga indirimbo nk'iyo muri burakeye tukibuka uburyohe bwayo kuki cyangwa munsi cyangwa noheri uwo munsi ntazibagirwa ngo nafataga urugendo nateguye ndashidikanya hari uwanyamaho byinshi cyane sinayinonyangiza ku murazizi ibyo rero biraduhuza nk'abanyarwanda biraduhuza nk'abantu biraduhuza biteze kuvuga ubwoko umuhutu yarayumvaga umututsi akayumva umutwe akayumva iyo ndirimbo ya burakeye buri wese wasangaga senkeri juste ashyizeho urushinge byari byiza byari byiza ubwo bumuntu bwaraduhuza kuba umuntu kuko yaba umuhutu yaba umututsi yaba umutwa kugira ngo abe hagomba gukora kugira ngo abe hagomba gukora nagira ngo bihuze isasa navuze deuxième république navuze reka mvuge na leta y'umwe bw'abanyarwanda inkota nyiriko yiyita urumva iryo zina ni ryiza kamembe leta y'umwe bw'abanyarwanda ni byiza pe uzi iyo baza gufata iyi leta y'umwe bw'abanyarwanda ikaba ko ku izina rikaba ingiro ubumwe burantangaza ku banyarwanda ni ikintu gikomeye nagira ngo mbabwire sindi umunyapolitiki cyane ariko mbabwire intego ya muvumo ubumwe amahoro amajyambere intego ya FPR cyangwa y'inkota isimbizi yo ni ubumwe amahoro n'iterambere ni uguhindura kandi ubwo ni ibintu bimwe ni ibintu bimwe ubumwe bw'abanyarwanda iyo waba utarabaye amagambo gusa bukaba koko mu ngiro byaba byiza kandi burya inkota nyizani ugira amahirwe kuko zari gukosore nazivuga iti abantu bavuga ngo ubw'abami bahaba iki kibi haba repubulika mbere iki cya kabiri bakaza bakosora wamakazaza ubuntu umuntu ukosora kwica abo washaka ko bunga umwe ni ikintu kibi ariko nanone hari utuntu twiza bavuga basanga amashanyarazi yageze hirya no hino ugasanga hari umuhanda wakuze kamembe il ne faut pas trop diaboliser kuko nabo hari utwiza bagira ariko ntabwo twuzuye cyane cyane kuri reconciliation ariyo nge munda ineyo nzira barayivuga kubona ibikorwa byiza bagatanga ihene bagatanga bibiliya bagahuza abantu ariko kuvuga ko hari abandi bapfuye byarabananiye nyamara ntacyo byabitwaye hari intero sasa iyo tuvuga kuri guverinoma ikorera mu buhungiro ni gake ya muzumva abantu bayivugaho twe kuri padiri ubu turi kumwe haga muri iki kiganiro avuga mutima no padiri atubwira iki se none nyamara padiri ahangaha akavuga ati initiative ikomeye nk'iyi ngiyi binyibutsa bo bapadiri bo muri Jean Bertrand Aristide cyangwa abantu bikanyibutsa kubona abantu bose inkotanyi zabahindanyije zabashinze jenoside zantagizemo uruhare noneho umuntu nka padiri agahaguruka akavuga ati kamen noneho bakabura icyo ahita bamurega direkitoma uretse icyaha gishyashya bahimbye nyine cyitwa ngo ngengabitekerezo noneho cyo gishekeje ni cyo ni icyaha gishyashya ku mugani w'aho bagiye kubwira bashinze bamushinja ikintu ubwo rero ndagira ngo nganire mbwire abantu iyo urebye nk'iyi guverinoma ikora mu buhungiro ukayibwira nk'umunyarwanda ubwo yumva ko baradiyaboriza rya jambo rika diyaboriza ni ugufata umuntu ukamugira diyaburo ukamukuramo umuntu ukamugira ikinyamaswa nk'uko batubwiraga inkotanyi ese ubwo wumva ko twaba twari inkotanyi nabo nibyo baba bari gushima c'est la même erreur abantu bakora bakagwamo ukavuga ngo nk'ubundi kuri isi n'ijuru TV reba nk'umunyarwanda wabaga yagiye kuvugira kuri Muhabura bahitaga bamugira diable ni inkotanyi ni mubi no c'est la même chose niyo ari kuvuga ukuri kuba bavugiye kuri radiyo Muhabura ugiye kuba ari ikibazo iki rero ni ikintu kibi cyane cyo kwima ubumuntu w'umuntu ukavuga uti padiri arwanya ubutegetsi no waramwumvise umwumve icyo avuga ese nasi uwo muntu mbura amagambo yo kuvuga mba emi nkabura amagambo
yo kuvuga nari nanze ngo twike iyo radio mabura kumva umuntu yayivugiyeho byari nk'ishyano kuvuga nabi rero poza kutamutega amatwi kutareba la guerre contre soi nicyo kibazo kuminimiza no poza c'est très mauvais kumudiaboliza kandi tugomba kwimika ubumuntu reka nsubize ikibazo cya nyuma mbere ko mbaha ijambo cyangwa cya kivuga ngo u Rwanda nifuza kugira ngo ruzabe igihugu cyiza we contribution yawe wiha Imana yabigiye ni experience y'ubutumwa nagize ikibazo abanyarwanda bafite yenda abanyarwanda bose 12 bavuze batatinze abanyarwanda bafite gikomeye kurusha ibindi icya mbere ni inzara abanyarwanda barashonje inzara abanyarwanda bashonje nagaye n'ubu gusa nacyara barasonzaga nagaye n'ubu gusa ariko bigenda biba grave inzara n'ibyabaye nko muri jenoside yakorewe abatutsi babwiraga umuntu bati nyamara uriya muturanyi aramutse agiye uyu murimo wazaba wo kowanegisi yego ntabwo mvuga aricyo cyabiteye umurindi cyane ariko nako karimo umuntu akwiye inzara wakiza abanyarwanda inzara agakiza abanyarwanda inzara babaho uravuga ngo abanyarwanda bateye imbere n'abapadiri no mu byaro uko abana mbere y'intambara bambaraga ikabutura ifite amatoroshi n'ubu ngubu uzabona umwana ufite ikabutura ifite amatoroshi kuvuga ngo ninagenda natwe tubuno twombi uko abana bararaga badakarabye rimwe na rimwe byabaga nk'ubu abana baracyashobora kurara badakarabye kandi ukabibona ubwo se u Rwanda rero twifuza ni u Rwanda rw'umuntu urya ibihugu byacu hano nk'aya madirishya ni kuba nta giriyaje ziriho ariko uko abantu bariye nabaza kukwiba ibiryo ntabwo wakubaka inzu mu Rwanda ni ukubaka inzu imeze nka gereza buri wese arubuka agashyiraho giriyaje abajura giriyaje bakazisenya kubera ko bashonje haba ibintu byo kurangaza abantu bakarangaza abantu ukarangaza ubarikira kuturangariza mu kintu ikintu cyose bijyanye n'ibyo byo kurangaza abantu ubu ari kurangaza muri minsi y'u Rwanda wafunzwe n'undi muntu uzi yari mbamuri ni ukurangaza abantu abanyarwanda barashonje abafite YouTube capable kuri YouTube urabakubita inkuru niyo ngiyo bayikomanteho abakenera no kubazigera bayumva abakire natwe rero tukajya kumva ni ukurangaza abantu barashonje ikibazo cy'inzara ni ikibazo gikomeye kandi nikigenda ndagihuza n'icya kabiri gikomeye ni liberté d'expression igihe cyose mu Museveni simurata cyane ariko sinamugaya aravuga ati mujya muvuga uvuga mushaka ariko hari ahantu mutagera nibyo koko ni Bugande ahantu atuye koko ntabwo imodoka zajya zumvikana ko arimo ari kwa perezida ariko abantu baravuga dimwe kuvuga nk'uburenganzira abantu bwo kuvuga kuvuga nk'uburenganzira uburyo gutekereza icyo waha umuntu cyose niwe wagira ute ukamwima kuvuga umwishe liberté d'expression hari liberté nyinshi zibura mu Rwanda ariko expression n'inza njye ku bwanjye u Rwanda nifuza umunyarwanda avuga akavuga umunyarwanda akavuga kavuga kari ku mutima akavuga agahinda ke ibintu byashyirwa mu bintu cyangwa ubundi akarya akarya agahaga ariko icyo waryaga mukaba ndayigwaga ibijumba niba ushobora kuhahinga ndatanga na proposition wevuga ibibazo gusa avuge n'icyo wumva wakora kuko nkawe ku Rwanda wifuza u Rwanda wifuza umuntu afite liberté d'expression akarya akaba yariye agahaga akamerwa neza noneho byabigera hatese abanyarwanda bafite imbaraga abanyarwanda bafite ubwenge abandi mu rugero nk'ikibazo cya perimi mu Rwanda mu Rwanda perimi ni urugamba kugira ngo bazaguhe perimi ni ikibazo bagira urugamba bakakwima perimi babona uzi gutwara bakakwima perimi bikabura ku buryo umuntu asigaye abona n'ukuntu bimeze ni nko gukora amasiporo gukora nka perimi ya moto kandi umunyarwanda aramutse agize perimi akaba afite izo mbaraga ko nta kindi dufite uretse ubutukungu bw'u Rwanda n'abanyarwanda ukafungura umupaka bakajya kwa bashoferi hari ahantu ngo abasomali bagwaga imusambi amakamyo yose agatwarwa n'abasomali abanyarwanda barota bajya guhinga kwiga gutwara imodoka ntabwo bigombera amashuri ni ukwigisha amashuri y'ibanze nk'atatu ukajya kwiga ukaba umushoferi international umuntu afite ikamyo i Buganda ashaka kujyana abantu i Bukavu ashaka kujyana abantu nari nyuze iyo nzira mva Kampala njya Bujumbura akabura umushoferi irifo gukereya abantu nk'abo bashoferi perimi yo mu Rwanda rero tutarashima ko bayikora neza bakatoza abantu kwiga basebo
nk'ubu nageze hano barayimpindurira ubu nanjye numva nagerageza gutwara nkaba nakora nako kazi ko gutwara umuhanda wisebye ariko mu Rwanda ni urugamba guha abantu perimi nabyo ya mashuri bashyizeho bagafata amashuri ay'imyuga niyo ahenze amashuri yayandi yakwiga hege hege ni histoire economie geographie ayo ngayo mate economie geographie ayo ngayo niyo y'ubuntu kandi niyo adafite akamaro none ay'imyuga ariyo adafite akamaro niyo ahenze ahubwo ku murenge wakwigisha abana gusuka ukigisha muri bya bintu umwigisha wongereho gusuka wongereho guteka wongereho kumenya korora kandi bishyirwa mu bikorwa noneho abanyarwanda ureba ukuntu niba koko bafite intego yo kugira ngo bave mu bukene ntabwo twabaho mu bukene muri Kongo ushobora kujyayo ukajyana n'abantu bakajya guhinguka bazira umutekano abakongomani batubwiye uburyo inkotanyi zabacinjaga umutekano bari gucukura amabuye noneho bakavuga ati niba n'abanyarwanda bakujyeho umutekano tukayacukura ariko se umutekano barinda abacukura amabuye y'agaciro wagiye ugafata n'ahantu runaka mbabare kuvuga gutyo igitekerezo cyane ahantu runaka hangana na Segiteri noneho ukaharinda byibuze bakahahinga ariko abanyarwanda ntibitwe n'inzara si umuntu yumva ko kuko umuntu ari nk'undi iyo umuntu yumva yitwa n'inzara ko umuntu akaburara uruvura ryo ukaryama mu Rwanda amashuri yari nka sosiyali yari nk'ahanga mbere y'intambara uwo mashuri umwana ariga mu ishuri ariha Minerval ya 1600 € par mois ariga sisiteme ya Oxford noneho ukazamukira mu gihugu agomba guhangana n'umwana wiga aya mashuri y'ubuntu umuri gukarira classe classe proletaria mu Bufaransa bishe umwamikazi bishe l'otelige iyo ukarira classe amaherezo niwe yihinduka ibyo muri gukora mugakarira classe mu mashuri ntabwo bazabakenana nimamara kubona ko bariho bafite ubushobozi byose birangira muri bakazi kose niho bagafite aho kugira ngo kuko atashoboye kwiga aza nyine aza gupfumura idirishya atware televiziyo kuko ashonje kuko wamuhaye sisiteme mbi umuntu nasonza nta mahoro uzamugirana kora uko ushoboye umuntu arya hano abantu hari amahoro kuko abantu bose baribyo bibeshya bagasonjesha abantu nabo byaba nk'iwacu ubwo rero u Rwanda nifuza ni u Rwanda ruzira inzara ni u Rwanda rugira liberté d'expression ni u Rwanda ruzira kwicwa ngo ni uko wavuze ikintu kiri simple Kizito ntabwo yari umuntu très dangereux au système ku buryo ajya kwicwa ariko Kizito umuntu uvuga ukuri wese aricwa geranya Kizito na Victoire bafunganye twe twamitara ari umuntu kazi Victoire yakoze ishyano yavuze ko abantu bapfuye ku gisozi ariko Victoire yaracyariho Kizito baramwishe kuko nyine Kizito ari très dangereux ko ari kuvuga ukuri ndanawe maje na Kizito n'uvuga u Rwanda nifuza n'urwayorwa gute twayo abantu umuretse kuganira n'undi anavuga ngo mbabare mvuga amoko ngo umututsi avuga ngo Kagame natwice nashaka azaturangiza yari nyuma y'urupfu rwa Kizito ariko ngo naho n'umututsi ngo natwe ari umututsi ngo atabara abahutudi abahutu nabo kandi ngo nabo mbaseke gake ngo barishimye ngo twizimungu ngo ni umuhutu ngo Habyarimana simbe na bizimungu ahubwo ni umuhutu di bakica abantu mu Ruhengeri bakica abantu he ngo ni umuhutu uyoboye ubwo rero ntabwo dukeneye perezida w'umuhutu dukeneye perezida w'umututsi dukeneye perezida umeze nka sisiteme uwamategetse utongerewe nashobora kubona wari ufite icyo kintu cyo gukundwa n'abantu bose icyo kintu rero nge numva dukeneye kurwa na principe y'ikiza pa tutsi pa twa principe y'ikiza abandi bakaba tekinisi ariko tukagira umuntu uri hariya utashinja amaraso njye nishimira ko amaraso ibiganza mbere ni amaraso y'umuntu ariwe niyo napfa nzajyana iryo shema ryo ko ntigeze nica umuntu ntabwo nafashe gukura mini mani zabindindi n'urusoro ntabwo nigeze nkora n'amaboko yanjye ariko umuntu uri aho uzi ko ibiganza byo byuzuye amaraso nawe ine pituwa yabo umuntu wese ni pituwa yabo ubu muntu nicyo kintu numva twamubwira rwifuza mbabare ndatinze ndumva n'icyo navuga kandi ndabashimiye cyane ikibazo mwambaza nagisubiza nyakubahwa n'abadukurikiye ndishimye arakoze Maxime yatubwiye ibintu byinshi muri uyu mugoroba yatangiye kuri kiriya gice cya mbere ku kibyerekeye ibibazo avuga ubuzima yanyuzemo mwabwiyumviye abusangiye n'abandi benshi cyane n'abandi banyarwanda benshi cyane bw'ubuhungiro bw'ivangura mu kwibuka
ariko asozereje ku kintu noneho dore avuye mu Rwanda ejo bundi yari umupadiri muri paruwasi yabonye urubyiruko yabonye uko abantu babayeho aravuga ati ndasubiye mu byo abandi bavuze mbere bakoze nshushanyiriza hari ibintu bibiri mbona rwose nabyo byakongerwaho by'ingenzi kugira ngo u Rwanda rw'ejo ruzaba u Rwanda ati ni ukurwanya inzara abantu bakareka gusonza abantu bashonje se babakoresha iki kindi kandi ukabona nyine sisitemu ibirimo ishaka ko bamwe basonza nyine idafasha abantu itabiha agaciro ngo ibyiteho abantu bareke gusonza icya kabiri ati abantu ntabwo bagomba guhindurwa ibiragi mu gihugu cyabo baretse bakabona icyo kurya ukabafasha bakabona icyo kurya kandi bakavuga icyo bashaka mu gihugu cyabo hari ibibazo byinshi byabikemutse hari ibibazo byinshi rwose byabikemutse abantu babasha kuvuga icyo batekereza bakavuga ikibashimishije bakavuga icyo bagaye ariko bakaba bariye ati ibindi byose naho bishamikira hari imvugo y'ikilatini ivuga ngo mu bintu byose ngo primum vivere deinde filosofari padiri abaye nk'ubifatanyije muri uwo mugani avuga ati abanyarwanda nimubarike barye vivere ni ukuba wariye ufite ikiri mu nda aramirwa ntamerwa n'amagara bavugaga hanyuma ukabona no kuba wakora ibindi nyine filozofari nuko so guta igihe no kuganira ku bindi bibazo byisumbuyeho bindi ariko biza abantu bariho abantu bakaganira noneho bakavuga n'icyo batekereza bakavuga n'uko bashaka ko igihugu cyabo cyubakwa nuko burya rero usonzesha abantu abafite icyo ashaka kugeraho abashaka ko batagera kuri icyo cya kabiri ko bavuga ko igihugu cyabo kuko babaho nk'amatungo ihene intama inka byirirwa mu kigunda bishakisha byerekeye kurya nuko byananirwa bikaryama bwacana ukazi nako nta kandi nta mwanya bigira n'iminota ibiri yo gutekereza ngo ejo nzabahonde nzamerane zira system rero ziteye kuriya nyine ziri gukareya amakarase kugira ngo abana babo bazabe abantu bakomeye mu gihugu abandi basabirize baribeshya nibyo Padiri Maxime avuze ati abo ngabo rero nibamara gusonza cyane nibo bazaza gutobora amazu nibo bazaza abana banyu se hari umubyeyi hariya uherutse kubivuga uherutse kubivuga ureba utubwira ngo dusohoke mu gikonoshwa cy'ubwoba Ivona ati abana kuba abana banjye biga mu mashuri meza ntacyo bimaze niba ba rubanda nabo batayigamo abana banjye se bazabaye bazakorera se mu kihe gihugu niba bize amashuri meza ariko abandi bashonje abandi baravanguwe uwo rero yaragerageje gukora biriya Padiri Maxime uri kuvuga nyine byo kuvuga icyo atekereza yavuga ko adashonje none bavuze n'icyo atekereza ubu aho ari ni hariya nyine bamushyira ni cyerekana ubutegetsi bwacu ko budashyigikiye ibyo ngibyo nyine uvuga kuko buzi ko ari ingenzi gufasha abantu kubona ikibatunga no kubasha kuvuga icyo batekereza ariko nyine kwicisha abantu inzara byo birakabije kwicisha abana inzara kuheza abantu mu bukene ari na kubeshya ngo wabakuye mu bukene ngo wabateje imbere ngo igihugu n'intangarugero ntabwo byoroshye minisitiri amwe mayire ijambo ni ryawe Padiri Maxime atubwiye biriya bintu bibiri ubwo ni nabyo turi bufate cyane muri iki kiganiro twongera kuri bya bitekerezo abandi batanze kurwanya inzara gukora igihugu kitarimo inzara no kureka abantu bakishyira bakizana mu byerekeye ibitekerezo kuvuga icyo batekereza turabikomeza tutaretse na bya bindi yavuze ikibazo gikomeye mu kwibuka ko nta vangura rigomba kuba mu kwibuka ariko ibyo ngibyo biza muri kiriya cya kabiri mbese kuvuga icyo abantu batekereza hari ukundi se bibuka nyine uretse kuvuga ibyakubayeho ni liberté d'expression ukavuga ibyakubayeho ukabivuga nta uri bukwica burabira byose yavuze mbere abikubiye muri icyo ngicyo noneho arangije azana kirakinzara baraturangaza abantu tukarangarira mubi abantu bari gupfa bishwe n'inzara kandi uri gupfa n'iyishwe n'inzara nta uzamushinja ntawazavuga ngo ni wowe wanyicishije inzara kandi wenda n'ubutegetsi bwabipanze gutyo kubera ko ntacyo porogaramu bwashyizeho gufasha urubyiruko atanze urugero rwa permis de conduire hano harimo umugabo uhise yandika ati ati permis de conduire ngewe rero ngo nayikoreye inshuro enye ntsindwa ngo kubera ko ntari natanze akantu barazigurisha mu by'ukuri barazigurisha ubundi bakazikomeraho bakajya baziutanze amafaranga kandi nk'uko Padiri Maxime abivuze abantu bakoze ibizami bakiga gutwara imodoka si biri muri gahunda twari twakoze tujya kwiyamamaza kandi iyo gahunda iracyariho ko ushobora gufasha urubyiruko ukarurera ukaruha ubumenyi warangiza ukarufungurira amarembo rukajya kwikorera mu bihugu ahantu hari akazi bakajya gukora muri Congo bakajya gukora mu bihugu byo muri Afurika ndetse hari n'ibihugu bibapangira gahunda rwose abantu bakajya gukora no mu Burayi no muri Amerika n'ahandi igihugu cyabipanze igihugu gito nka kiriya cyacu iyo porogaramu twari twayipanze kandi tunayikomeyeho aho gufata urubyiruko ngo urufungirane mu nzu rwicwe n'inzara rwigishe imyuga cyane cyane imyuga buri wese agira ikintu azi gukora
twe twavuga ko amwigisha umwuga n'ururimi icyo gusa abana bigisha umwuga umwigisha ururimi nta muntu w'umuswa utawakwigisha igifaransa ngo abure kumenya icyamutunga cyangwa icyongereza cyangwa igiswahili ubimwigishe igihugu cyo gishobora no kwigisha n'ibindi kikigisha n'igishinwa kikigishwa n'ikirusi kikigisha n'igitaliyani kikigisha n'ikidage urubyiruko mukajya mu rugenera kuzagira aho bajya gukora leta ikabatekerereza nyine ikabafungurira amarembo abo ngo abo bagiye neza bashyigikiwe na leta yabo amaherezo baraza bakainvestisa mu gihugu baraza bagatunga basigaye niyo gahunda y'ingenzi numvaga muri politike niyo nshyize imbere kurusha izindi niyo numva wampa ubushobozi gusa abasaza n'abakecuru babonye ibijumba nta kibazo ariko urubyiruko urushobora kurufungurira amarembo ukabi umwuga n'ururimi gusa birahagije si ngombwa ko abantu bose biga kaminuza ngo babone za doktora zitagize icyo zimaze kuri benshi bazitunze zitabatunze ntabwo ariko umwana wize umwuga akiga n'ururimi leta aho kumugira imfungwa mu gihugu cyangwa ngo agombe gutoroka igihugu ikamufasha mu iyo pasiporo yashaka ikanamushyigikira ndetse akagenda aho ageze akasanga ambasade zitaroga ambasade zidakurikirana abantu ngo zijye kubica zikabakira iyo bagiye ambasade se zimaze icy'ubundi abana bacu bashobora gutunga kiriya gihugu bize umwuga bize n'ururimi ibyo ntibisaba ubwenge bw'igitangaza igihugu bisaba ubushake bwa politiki gusa reka dufasha abana bacu tutabanje kubareba amazuru dufasha abana bacu biga umwuga bige n'ururimi ubundi tubohereze mu bihugu bajye gukora bahabwe bigishwe mbere yo kugenda ko bazibuka igihugu bazatunga igihugu batagiye kuzerera ndababwiza ukuri iyo gahunda hari ibindi bihugu byo ku isi itunze igihugu cya Irlande hano herya ejo bundi bari abakene nk'abandi igihugu cya Irlande kiri muri New European bari abakene nk'abandi ariko barakugendeye abantu babo barabohereza muri Amerika nibo gusa muri Australia nibo gusa baragenda barakora bakazya baza kubaka igihugu cyane nuko bacyubatse cyubatswe n'abantu n'abamigrant n'abantu bagiye abataliyani nabo byababayeho ari gihe byababayeho bakwira uburayi bwose bagenda bubaka imihanda bagenda barangiza bakajya kubaka igihugu cyabo iwacu dushobora ku ikintu Maxime ukozeho ni ikintu gikomeye cyane uvuze perimi gusa ariko hari n'indi myuga rwose yakwigishwa abana batanayikora mu Rwanda bakayikora hanze rebiriya ariya mashyamba yose mwanyuzemo ariya mashyamba ya Congo buriya u Rwanda rubanye neza na Congo reka amabuye y'agaciro tube tuyihoreye abanyarwanda bakajya bakumvikana na Congo bakajya bajya kwihingirayo bakabaha imirima bakabaha abanyarwanda basanzwe bakajya kwihingira hariya ntawe ubarasaho batunga kariya karere k'iwacu kose batunga kariya karere abashinwa bo bazi ubwenge baragenda bakavuga ati turabakorera imihanda bagakora imihanda ariko barangiza n'ubutaka bacukuye mu muhanda bakabushyira mu ndege bakabujyana iwabo kuko bazi icyo bakuramo wenda bacu bagiye guhinga ibijumba bagahinga n'amasaka yenda bajya biga no kureba munsi kirimo ntawamenya ariko uba uwo mubano wonyine hari ahantu twanyuze wenda niyo mpamvu abantu banahanyuze bakanahamenya bakanahabona aho inzoka zagiye zibarira hose ubu basubiyeyo bafite umushinga twumvikanye na Congo atari intambara atari kumena amaraso y'abanyekongo bishobora abanyarwanda n'abakozi abanyarwanda n'abakozi bishobora gutunga kariya karere kose ikibazo ni ubutegetsi kandi ni ubutegetsi bubi yewe Maxime utumye dutekereza ibintu byinshi reka mpe mwe mayire nawe ijambo niba ari icyo ashaka kukubaza niba ari igitekerezo ashaka kongeraho no muri comments muramutse mufite ibibazo mushaka kubaza Padiri Maxime nubwo ibyo avuga byumvikana cyane aravuga nk'umunyarwanda rwose kandi akavuga n'umutima utera ibibazo by'abanyarwanda rwose mwabibaza nta kibazo twamuha ijambo akabasubiza minisa mwe mayiri ijambo ni ryawe nawe niba ari icyo ushaka gukongeraho yes murakoze Maxime ibyo avuze mu by'ukuri ni bya bindi uvuga ngo ukoze hasi unyibutsa ibuye utari wahita umusubiza ku kibazo cya idamange nicyo kintu cyahise kinza mu ko ufata abana babariya abarimo mu gatsiko bakabajyana za Havadi bakabajyana aho mu ma universite akomeye bakabazana ari abantu b'ibitabashwa batazi n'ikinyarwanda ugashyira hariya warangiza ukumva ko abanyarwanda bashonje bazabarebera bakabarebera bo bahaza abandi bashonje bitsamura amenya akagwa ni imibare mike cyane ntibishoboka keretse niba bazabambika antibare kuva ku mutwe kugera ku birenge ntabwo abanyarwanda ibyo bintu babirebera ibyo rero avuze ko umunyarwanda akeneye guhaga ni ibintu nigeze kubivugaho ngira ngo twabivuzeho mu kiganiro ku ikamba ko abanyarwanda babasigiye
guhangayika n'ibyo kurya gusa ibitekerezo byose bigaherera ku mbehe akabatekereza uko ari burye uko umuryango uri burye kandi batari bunahage none ibyo akaba ari byo biba mu mutwe we umuntu wa gutyo ntashobora kukubaza ngo mbese muri politiki urimo gukora iki umuntu ntashobora kubikubaza kubera ko uwo mwanya wo kubitekerezaho nawo ntawafite afite uwo gutekereza ku byo kurya gusa mvuga ngo abanyarwanda babayeho nk'ihene nk'uko wari ubivuze kuko buri ihene irisha ku burebure bw'ikiziriko iziritse niko rero n'abanyarwanda babagenje agomba kuzenguruka hahandi akarya ibyaho gusa iyo bagize imana ubundi abahaka abandi mu bantu bahaka abandi ubundi babarinda inzara bakababuza iterambere ariko bakabarinda inzara noneho abahatsi wacu bo boni n'abagome niyo nzara ntayo bakurira iryo terambere ryo riri kure yabo kuko n'umwana wawe barapanga ko kugeza muri 34 azaba ari we muntu wanyu mudashobora kugira icyo yimarira mu gihugu rero umuntu wubaka igihugu avuga ko ashaka kuzayobora imyaka myinshi akacyubakamo abantu n'abandi batari abantu ntabwo icyo ari cyo ibyo ni nko ni uko yenda za bombe batazitera ngo zimere ariko njye ndumva ari nko kuzibiba ni nk'uko wafata ubutaka ukabubibamo bombe ibyo haba hazavamo ibintu bikomeye cyane mbese kubiba bombe ibintu bitajya bibaho mita nibuka umuntu bita uriya mu prince wabaga i Nyamirambo yitwa Ndedi izina ryenda ryibagiwe ariko ndi buryibuke ngo yajyaga ajya ku isoko ngo akabwira ngo mvaye ngo akira ngo njyanira bakajyana bakigendera noneho ngo rimwe aravuga ngo ariko di ngo ngiye nahereye ngura inyama ngo wazihinga arazigura nyine arahinga umurima mwiza zishyira amati buriya zizamera ne kuzongera kuzihaha noneho nanjye nari ndimo kuvuga ukuntu ni Rwigemera niwe nashaka kuvuga nanjye rero navugaga ko bari abaturage bashonje ni nko kubiba bombe mbese ntabwo ari ikibazo kirangira ahubwo ni ikibazo kikuba kenshi kuko aba bantu bababaye bazabyara abandi bababaye gusa icyo gihugu urumva cyabaho ntabwo cyabaho keretse nibakata agace kabo kakandi ngo iwabo w'inka n'abantu bakaba ariko bita iwabo honyine ahandi bakaharekera abanyarwanda bababaye bo bakajya kuba aho bishimiye hahandi iwabo w'inka n'abantu Padiri Maxime avuye mu Rwanda vuba ndumva twaravuye duherekeranyije ashobora iwabo w'inka n'abantu nibaza ko ahazi n'abantu n'ukwerekeza za Rwamagana buriya werekeza mu Mutara kiriya gice ngo ni wowe w'inka n'abantu rero keretse nibafata iwabo w'inka n'abantu akaba ariho bagira u Rwanda bakahagira iwabo bakajyanayo ibintu byose by'igihugu noneho ba banyarwanda bababaye bakabasigira ahasigaye ariko nibibeshya ko bazabana n'abanyarwanda bababaye batagira icyo bafashe mu ntoki bo bahanze ntabwo byavamo ntabwo bizemewe biragoye kandi ni umuntu kirashoboka maze nyakubahwa Padiri yavuze kirashoboka reka kubicisha inzara ntabwo ari uko ntabihari ni uko ari imwe muri weponi ni imwe mu ntwaro bagomba gukoresha kugira ngo bagire abanyarwanda badatekereza bagire abanyarwanda bahangayitse gusa bahangayitse n'inzara kuko burya umukonje nta bundi bwenge wamubaza ikintu abazi abatekereza gusa uko ari bubona ibintu ibyo rero nibyo babibye mu banyarwanda babizi kandi babishaka ntabwo ari ibintu bibatungura ariko mu gihe kirekire ni umubare mugufi cyane ntabwo ari byiza ni cyane rwose ingingo wahisemo ni nziza abantu bagiye banyura hano bavuze ibindi byinshi ariko iyi ni ingingo ikomeye kandi itusha ku buzima bw'abanyarwanda hafi bose kubera ko umuhinzi urafika bakabitwara wubaka bakagusenyera wakorera umushahara akazi baguhaye igihe cyo kuguhemba bagatwara menshi kurusha ayo wakoreye
ni ibintu bikomeye bajya kukugurisha baguha serivisi wemerewe n'amategeko nk'iyo perimi wavugaga akayikugurisha ibihumbi 350 ibihumbi 350 nimbe muntu uzajya kugura perimi utanze ibihumbi ugurishije umurima w'iwanyu ugura iyo perimi nuyizana ubura aho ujya kuyikoresha usa uwo muntu amuremamo umutima ate narayikore ariko nagiye nagiye gukorera provisoire umuhungu wanjye atsinzwe kane perimi ukwigira urugamba kandi nta mpamvu kugira urugamba ni ibintu biri simple umuntu kumwigisha gutwara agatwara byamugirira akamaro mu Burundi kuvuga ko abantu hariya buri wese yiba akurikije yiba akiba Rujugiro akamanuka akiba uriya mugabo wo mu Kiyovu yishe akiba n'abandi bo kuri urwo rwego abo munsi nabo bakamanuka bakajya kwiba nka Mironko n'abandi bari munsi gato gutyo niko n'umupolisi nawe asange nk'agomba gukama ari ba banyarwanda barangije secondaire bakananirwa kujya muri université bakavuga batereka dushake perimi tuzaba abashoferi uwo mupolisi nawe akavuga ati ahangaha niho hangana n'umunwa wanjye kuko burya ngo inkoko itora ikurikije uko umunwa wayo ungana nawe agahita avuga ati uyu muntu wananiwe warangije secondaire akabura iyo yerekera ashaka gutwara imodoka nanjye nzamufatira ubwo uwo nguwo n'ufite uburenganzira bwo kujya mu wo bahaye ayo mahirwe kujya gukoresha icyo kizamini iyo bivuye aho ngaho ahantu wabonye akazi uramanuka wajya muri wa muhanda ntugahuramo n'uwa traffic nawe akakubwira ati nanjye mezi nuko nguko iby'iwacu bwiza ubwo se iyo si porogaramu yo gukenesha abantu uhembwe bayatwara uhinze babijyane wubatse bamusenyere ugiye mu muhanda bamwambure uguze imodoka bayitwara uguze ipikipiki bayijyane ariko mwumva atari agatunzi kateye iwacu twahuye n'uruva gusenya nyamara twahuye n'uruva gusenya ubwo rero simbizi ushaka u Rwanda ruzima nashake n'abanyarwanda bafite umutima muzima nagerageze kubaka umutima abantu bagira umutima muzima kuko uronze imiba mu mubiri bavuga mu Rwanda ngo imfura ivuye inyuze ahantu yari igende muri turi nasabye ikintu ngo wamba wariye nkazabone sinzicwe n'inzara muri iri shyamba inzara abantu barayi Padi hari ikindi kintu gifunguye iwawe hari ikindi kintu gifunguye hari indi telefone ifunguye ku ruhande ntabwo nzi niba ifunguye wayifunga gatoya reka nifunge yego uwitwa Peace and Justice ati gusonzesha abantu ni gahunda kuko umuntu ushonje biroroha kumuyobora rero ibyo agatsiko karimo karabizi iyo umuntu ahaze atangira gutekereza ejo hazaza akanasobanukirwa ibimukorerwa haracyari agasaku padi sinzi icyo kubitera bavandimwe muri chat mwakomeje gutanga ibitekerezo nta kindi nakorana n'umusaza turi kumwe mumaze niba kompiyuta ifunze ambwira ko ifunze nta ubwo sinzi ikibazo ko na telefone nayifunze kompletement nta kibazo ubanza bikemutse niba bidakemuka ntacyo ntabwo ari gusakuza cyane mpangara ngo uhangara ati bitinde biteguke tuzabahana tu Museveni we ariko asigaje amazuba abiri gusa ari gutegura Muhoozi Generali wa tweets ziciriritse twebwe imfubyi zo muri Congo guverinoma Samuel Nteziryayo guverinoma ikorera mu buhungiro yaduhaye ibigori n'ingurube n'imashini yo kubisya turishimye okay urakoze Samuel kubyibuka Marie Rosa ati padi uzi ko buriya kwima urubyiruko akazi ari ikimenyetso cyo gutinya ejo hazaza Petero Mahora ati padi abanyarwanda bose ntibashonje ikibazo ni uko bamwe bicishwa inzara abandi bafite imishahara y'umurengera
XXXYY ati ubugome buragwira buri bariya abantu na shitani zabahunga. Nuko abavandimwe nuko bari gukomeza gutanga ibitekerezo turaba duhagaze gutyo. Turabashimira ko bakomeje gukurikira ikiganiro cya padiri, bakoreje imitima myinshi cyane ko bagukunda kandi bagushyigikiye mu bitekerezo uri gutanga, babyishimiye. Ubu rero tugiye kugana umusozo w'iki kiganiro, ariko padiri muri ibi byose biri kuvugwa turagushimira kiriya kintu wongeyeho ku bitekerezo. Tunyabune murinde abaturage inzara kandi mubareke bishyire bizane, bishyire bizane, bavuga icyo batekereza. Abashaka kwibuka bibuka babo nta kugira ngo bakire mu mutima, ni nabyo Minisa Mwemayire ashinzwe, ni nabyo yakomeje kuvuga ati nta mpamvu rwose, ni murema abantu bafite imitima mizima, nta ni murema abantu badafite umutima wa kimuntu urimo uwo muntu, nkuko padiri wabivugaga nawe nta kindi bageraho. Kiriya kintu cy'inzara rero ushojerejeho ni ikintu gikomeye cyane, uzanye uti abaturage baricwa n'inzara kandi nta wubareba kandi nta wubamenya, kubaho nk'amatungo buri gihe bahora. Najyaga mbibona i Kigali, ntabwo njyewe nabaye i Kigali, ariko mwema buriya abivuze ukuntu mpita numva, ku buryo wasangaga rwose umuntu umugabo n'umugore bahangayikijwe no kubona icyo bazagaburira abana buri munsi buri munsi, noneho bararya iki, noneho turabona icyo bari burarire ejo mu gitondo, bazarya bazabona icyo barya, ubuzima bukaba ubwo, ukwezi kugashira, umwaka ugashira, imyaka ingahe igashira, bagira amahirwe wenda nk'abo bana muri bo akazagira utera imbere kurushaho, wenda akagira icyo yongeraho kuri urwo rugamba. Ariko ni intambara ikomeye, noneho kubipanga ku buryo nyine uhinze urandura imyaka, ucuruza ukamuhombya, uwubatse inzu ukayisenya, mbese ni ubukunguzi bwo mu rwego rwo hejuru. Abantu bazabaho bate? Nuko babayeho rero nicyo gitera inzara idashira muri kiriya gihugu, haba mu giturage. Uriya we yavugaga ati harimwo abakire badafite inzara, birumvikana nyine hari abikubiye ibyiza byose by'igihugu babimena mu ngarani, sinzi niba babimena no mu ngarani, wenda abana bajya kubitora abandi nyine bakicishwa inzara. Padi uko urakoze, ni ikintu gikomeye ukomze, ubwo n'ababyumva bose bakomeze bavuganire abanyarwanda bashonje. Ariko hari ikindi cyajeho, uzi ko hari abantu bose babafunga kugira ngo tuzabatangire amafaranga y'abavoka, diaspora ibatangira amafaranga y'abavoka. Nabonye bahutse muri ba misi n'uwigeze kubonana na misi n'uwigeze kumuramutsa n'uwigeze banza bari bafungiye bose kugira ngo diaspora mwema. Hari icyo wari ugiye kubivugaho? Mbonye hari icyo wari ugiye kubivugaho. Nari ngiye kubivugaho. Urabona iyo umuntu atangiye kuvuga kuri YouTube abanenga barabanza bakamureka, bakamureka akabanza akavuga rwose akimonogoza ibintu bitekerezo bye byose akabishyira ahabona, noneho abamukunda bakabanza bakamukunda rwose bakavuga bati uyu muntu niyo ndi ntwari ibonetse, ni umuntu washize amanga rwose urimo kuvuga. Bo rero baba bakuretse kugira ngo abazaguha amafaranga biyongere, abazababazwa n'uko wa muntu afunzwe biyongere, nibarangiza uzavuge ko ugiye mu rukiko bagufunze basaba 10,000. Ibyo 10,000 basaba, umuntu w'i Kigali bamusaba 500,000 y'umwavoka, nayo ni menshi, ni menshi cyane. Ariko noneho uwo hanze we ngo ufunzwe bazi ko hari abo hanze bashobora kumama ngo 10,000 by'amadolari ngo kandi ngo mu rukiko ngo bakabaha bitabo. Ibyo bintu ubundi twigeze kubivugaho, n'ubundi nta muntu n'umwe uraburana ngo atsinde, nta n'umwe turabona barengana. Ubwo rero gukomeza gufata umuntu ukubura umuntu ukamugerekaho n'amafaranga, byaba byiza uwo muntu umuretse akagenda, kuko n'ubundi ntibenda kumurenganura. Ayo mafaranga y'abavoka mukayimana, ahubwo mukamenya umuryango asize, byashoboka nawo mukamenya n'uburyo azagemura. Naho kuvuga ngo urabaha amafaranga biriya rwose ni nko gupfusha umwana ugahamba n'ingoma. Bo, urakoze cyane padi. Ijambo ni ryawe, turi kugana umusozo w'iki kiganiro. Turakomeza kugushimira ibitekerezo utanze muri uyu mugoroba. Tureke kukurusha cyane, ufite n'indi mirimo, ariko buriya kiliziya gatolika yo mu Rwanda ubona amaherezo ari ayahe, ukurikije uko itarwanira ishyaka abarengana, ukurikije uko itarwanira ishyaka abashaka izi kwitunza abantu badafite uburenganzira bari kwicwa n'inzara, izi kwitunza abantu badashobora kuvuga n'ibyo babayemo, badashobora no kwibuka uvuyeyo vuba. Urabona amaherezo ya kiliziya gatolika buriya ari ayahe? Hari revolisiyo izabamo nayo izajyana n'ubutegetsi, bizagenda bite? Ijambo ni ryawe.
igitekerezo cyanjye mumbone simbasubiza inyuma kiliziya kuva ku bwa Constantine bivuze ubushize Constantine busubiramo ntabwo ikunda kwiteranya na leta so kidrone hari aho byakunze kuba byiza nko muri Congo bakavuga Kabila rwose baniyamamaje mu yindi manda kubera pression ya Eglise Catholique c'est héroïque c'est vraiment l'héroïsme abandi ni religion z'abisilamu zishyiraho ubuyobozi zone se strict ikagendana nawe ariko kiliziya yo mu Rwanda none ndetse kuvuga muri rusange kiliziya yo mu Rwanda mu gihe cy'ubukoloni ari nabwo yashinzwe ntabwo ba Perodin na kuyenda ba classe bigeze batungana n'abakoloni c'était une et nous colonisons ensemble je le mets de le dire comme ça barumvikanaga none rero uwo bari bafite ari umunyarwanda umwe yaje kumukoloniza undi yaje kumwigisha imana bagafatanya none biragenda bishyira Perode muri Afurika ya mbere Perode wari warigishije bakayibanda ntabwo yari ntabwo bakayibanda bari kumwiyopoza none yari kumwiyopoza aba iki kintu cya imiti tujya muri Afurika ya kabiri dusanga Nsengiyumva wari inshuti ikomeye na Habyarimana banaturanye Kiyovari ntabwo ari kuvuga ngo Habyarimana arakontrodiza Nsengiyumva arakontrodiza Habyarimana Kambanda Kardinal wahunze akajya mu Bugande akakurirayo akaza kuba umudiakoni uyu munsi vizio ye ni vizio yuko n'inkotanyi kujangwa n'inkotanyi yarambabaje avuga ko muri Kongo nta bantu bapfuye ni mwarimu wanjye nubaha najyaga namudefanda mvugana n'umuntu w'umugabo ariko avuze ko nta bantu bapfuye Kongo inkotanyi zacyuye impunzi c'est a drôle quand même mazana bimubwire ko namugaye quand même kuko nta bantu bapfuye muri Kongo Fred umubyeyi mwarimu aho arakabije kuvuga ngo iyo kiliziya rero yarageze ngo nako mvuga ikibazo wabambajije nyirizina nubwo nanyuze ku ruhande n'ibyo nemera reka mvuge ku bijyanye n'abapadiri abapadiri banga kwiteranya ubundi kuba le prophète c'est un don la prophétie ku bijyanye n'icyo umupadiri wavuze ngo abasenya abantu n'ibigarasha Yesu afungwe niba yarafungwe simbizi barahari banabitekereza ku mutima bababazwa nabyo kandi nanongeye kubabwira irindi banga ntabwo nicisha Imana mbabare ntazagira aho bahemukira ni uko abapadiri bakora dollar mieux clandestinement en fait ni uko nanduke muri politiki mu 59 abatutsi baratsinzwe 31 abunya wa repubulika none ariko ntabwo batsinzwe ku bigaragara ariko inyuma bakajya bafashanya abadirekiteri bari abafurayi ba Josephite bene bikira bagafasha bene babo mu ibanga uzajya mu 94 n'ibanga n'abandi rero abapadiri nabo barabibona bakabona ko ibintu bikomeye ariko akana kakenera kujya kwiga bakakavuganira bakagurudukaye najyaga nashyizeho sisiteme yo gutunga abana mbona saa sita batarya bavugana muzazana n'ibijumba kuri paruwasi ntibategere ko mfite inkwi n'ishyamba noneho ubona kugira ngo baticwa n'inzara abapadiri bakora udukorwa twinshi duto bafasha abo bakene barenganywa na leta uburyo butandukanye kandi batagombye kuvuza induru cyangwa bakora byinshi mu ibanga ahirira bakora byinshi wabaye padiri urabizi mu Rwanda nzi neza ko hari uwagaburiye ari abo wavuje ari abo wajyanye kwa muganga wagiye kubyara abapadiri rero nabi ibikorwa babireka barabikora nubwo batavuze ihembe noneho ubwo twebwe twamariye iki abantu nko kudutera hejuru ngo abapadiri babyaye abapadiri nabo banywa inzoga abapadiri bagiye bafite ibibazo n'ibyandi banyarwanda bose niba ushaka gufasha umuntu uzanyura kuri padiri azagutangira ubwo butumwa bugeyeho neza ariko nawe ubwo ko ari umukene amazi ntarenga kanogo nawe ubanze umuzirikano uti padiri nawe ugure miti ugire mubite nufasha padiri uzabafashije abakene murakoze urakoze cyane ni umukunzi wawe uri kuvuga uti padiri Kambanda na kardinali Kambanda ntiyavuze ko muri Kongo nta bantu bapfuye gusa ngo yavuze ko bari bose ari interahamwe mu by
Banyarwanda banyarwanda kazi namwe mwese mukunda ibiganiro bya Isi n'Ijuru TV turabashimiye turuko mwakurikiye iki kiganiro mbere yuko dusoza rero Padre Maxime yakomeje kuvuga kutwibutsa iranzira ndende yanyuzemo avuga baguye muri Congo ibyo ngivyo guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro murabizi ko yabigarutseho muri iyi minsi gerageza no gusha ntituvuga ibibazo gusa no gushaka igisubizo iravuga ati ubwo tudafite igihugu ngo tube dufite ubutaka twashingura abacu ngo tube twemerewe kujya muri Congo tujye kureba hariya hose Maxime yavugaga twashyira urwibutso ariko dushaka gushyiraho urwibutso rw'ikoranabuhanga ubu ngubu abantu bakagira batya bagakora imihango yo kwandikisha mwababo muri urwo rwibutso ndetse aho bashobora gukora seremoni bakazikora Padre Maxime uyu mwara mubonye ko ari we waje kuvuga misa kuri urwo rwibutso ibyo ari kuvuga aranabikora ntago ari kuvuga amagambo gusa guherekeza abantu kugira ngo turuhure umutima tuve mu cyunamo tubashe kuvuga erega ibyo tuvugiye hano bigera kure cyane kurusha n'ibyo wavugira iwacu cyangwa guhahagaze wenyine ku irimbi ry'iwacu ku Karuwingo cyangwa Nyabihanga umuntu uri gushyingura y'uwo mwanya nta uri bubimenye ariko ibyo tuvugiye hano birarara bikwiriye isi yose no kuvuga ko rura rwibutso rero dufite rushobora kugira akamaro cyane tugashyinguramo abacu tukabandikishamo bikaba bitanze n'amakuru akomeye kugira ngo tumenye abantu bapfuye nibande ni bangahe no kugira ngo mu butabera buzaza bigira akamaro nibande kandi babigizemo uruhare ayo makuru yose ashobora gutanga uru rwibutso rero ntiturusuzugure uru rwibutso ahubwo mu rwitabire reka nongere mbashyirireho uko bigenda mbere y'uko dusoza iki kiganiro murakoze reka bibereke aho Minister Flora yongera gusobanura uko umuntu abigenza cyangwa se waba uri kubona bikugora ukamuhamagara nimero ye twayibaha nta kibazo ukamuhamagara agufasha kubigenza ariko ndimubisuzugure abatangiye kubikora bari kuvuga inyungu zibirimo bifite akamaro cyane reka tumwumve Abanyarwanda Abanyarwanda kazi uru ni rwa rwibutso urwibutso guverinoma yanyu ifite icyicaro mu buhungiro yabemereye kubashyiriraho kugira ngo abantu bose bagize ibyago byo kubura ababo bishwe ntibabone imibiri yabo cyangwa ntibabashe kubashyingura kugira ngo bashobore kubashyingura mu cyubahiro maze baruhuke uru rwibutso rero turashaka kubereka uko ruzakora nkuko mubibona rero urwibutso ruriho ikirango cya guverinoma yanyu guverinoma ifite icyicaro mu buhungiro aha rero mubibona umuntu arahakanze harimo hasa n'ahacanye no kwinjira mu rwibutso iyo hakanze rero uba ugiye kwinjira mu rwibutso kugira ngo utangire gahunda zijyanye no gushyiraho imva yawe uko ubishatse rero urahakanda nkuko mubibona hano wamara kuhakanda ukabona abashyinguwe bose ukaba wabasura hari igifaransa hari icyongereza hari n'ikinyarwanda mugahitamo ururimi mwebwe mushaka gukoresha muri gahunda yo gushyingura abanyu cyangwa uwanyu karo hano tube dufashe ikinyarwanda rero iyo utangiye gahunda yo gushyingura ubwo mubanza gushyira kugira konti kwiyandikisha rero murabona ko ukanda hariya bikagusaba kwiyandikisha ugashyiramo umwirondoro wawe amazina yawe adresi imeri yawe warangiza ugashyiramo n'akajambo k'ibanga hano rero murabona turi gukora teste niyo mazina dushyizemo na teste ya imeri noneho ugashyiramo n'akajambo k'ibanga aka kajambo k'ibanga rero iyo umaze kugashyiramo ukanda hano wemeza ayo makuru noneho warangiza ugasaba kwandikwa
rero kuri ya email mwashyize mu muhita mubona baboherereza ubutumwa mukajya muri email yanyu mukayinjiramo noneho ariko akajambo kibanga mwakoresheje na kandi kajambo ntago ari akajambo ka email yanyu musanganywe mwinjira rero muri email yanyu musanganywe mugakoresha mwamara kuyifungura mukabona ubutumwa mwababandikiye kugira ngo mwemeze ko ari mwebwe rero iyo mubukanzeho mugaruka hano mugaruka kuri iyi page cyangwa kuri ahangaha ho gushyingurira noneho mukandika ya kakajambo kibanga koko mukongera mukakandika noneho mugafungura babasaba kukandika inshuro ebyiri iyo mumaze rero gufungura hano mumaze gushyiramo akajambo kibanga murabona ko bihita bibereka uburyo mugomba gukurikiza kugira ngo mushyingure mukanda kuri komeza noneho iyo mukoze kuri komeza rero mubona ubwoko bw'imva dufite ubwoko bw'imva bwinshi butandukanye twagiye dushyiraho n'igiciro atari ukuvuga ngo turagurisha ariko ni mu rwego rwo guhesha agaciro abacu nk'uko mubizi namwe ugiye gushyingura ujya gushaka indabo ukazigura ukajya kugura imva byose ni bimwe uri guhesha agaciro umuntu wawe mwandika rero umwirondoro nk'uko hano babibasaba murabibona mukuzuza amazina mugashyiramo niba afite andi mazina nayo mukayashyiramo bababaza itariki yavukiyeho n'itariki yapfiriyeho byose mugomba kuba mubizi ariko iyo mutazi ukwezi cyangwa itariki mufata itariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka wo muba muzi mugashyiramo umwaka ni kimwe rero n'igihe yatabarukiyeho igihe bamwiciyeho rero mushyiramo igitsina cye niba ari umugabo cyangwa umugore cyangwa wenda mudashaka gushyiramo igitsina mwandika ibindi aha rero mushyiramo prefegitira ahangaha ni prefegitire ya ukomokagamo komine ibi bizadufasha gukora ibarura tumenye abantu bishwe koko imibare nyayo mushyiramo na segiteri na serire mwarangiza mukandika n'igihugu kuko harimo n'abo muri Congo aha rero iyo mufite ifoto muhitamo ifoto mushaka ifoto ibabwira kujya kuyishaka aho mwayibitse mwarangiza rero mugashyiramo amagambo aha ni ugushyiramo amagambo mwifuza hano twanditse ruhukira mu mahoro muvandimwe mushobora gushyiramo andi magambo mwifuza kubwira umuntu wanyu mushyingura ubwo rero iyo murangize mukanda hano mwemera muvuga ko mutanze uburenganzira bwo gukoresha ariya magambo iyo mukanze kuri kariya kantu k'ubururu mukakagira ubururu muba mwemeye ko amagambo akoreshwa aha rero tugiye guhitamo indabo noneho indabo murazibona ni indabo zitandukanye muhitamo indabo mwifuza indabo mwifuza rero dore zigenda bibereka uko biri bugende urwo rurabahisemo bihita rugenda rukajya kumva rukajya iruhande mukabubona ukuntu biza kuba bisa hari indabo ziba zisanzwe kumva ntabwo zo ziba zisanzweho ariko izi ni izindi ndabo muba mushaka kongeraho kugira ngo bibe byiza kurushaho rero ibyo murabibona nk'uko mwabivuze muhita mubona n'amazina uko ihita ibereka uko imva yanyu izaba isa uko imva mwateguye yanyu isa n'igiciro byo cyose muzishyura kuri iyi mva bitewe n'iyo mwahisemo rero iyo mumaze kubyemeza mujya kwishyura noneho hari uburyo bwo kwishyura butandukanye iyo mwishyuye bikemera ntibyemere ntibikunde barabwira ngo mwihangane iyo mwakoze bitemeye bakabasaba kongera gusubiramo mwitonze noneho iyo bikunze barabashimira bati turagushimiye ubu ni ubutumwa mubona iyo murangije kwishyura ubwo rero iyo murangije muhita imva yanyu nk'uko mubibona ihita iza
ikajya mu zindi bikurikijwe naho mwashyinguye na prefecture mwahisemo gushyinguramo. Iyo mushatse rero gusohoka mukanda hariya, ariko bakababaza niba mwifuza gusohoka bakabwakanda oya, niba mushaka kugumamo mukanda, niba mushaka gusohoka mukande yego, niba mushaka kugumamo mukande oya. Ni ugusoma ibyo baba bababaza. Rero nka Kibuye murabona yahise yaka kubera ko twamaze kuyishyinguramo. Ubu rero murabibona, iyo izo mutarashyinguramo ziba zitari zitaka, ariko iyo hamaze gushyingurwa biraka. Ubu rero tuje hano kuyisura, murabibona nk'uko twabibabwiye, uraza ukinjira ugasura imva. Rero turabashimiye cyane, mukomeze mushyingure abanyu baruhukire mu mahoro, tubaheshe agaciro, kuko natwe iyo biba byaratubayeho ari twe twagiye, nabo baba banezerewe kuduhesha icyubahiro. Murabeho, muraba agaciro. Turacyahari rero, turi gusoza iki kiganiro. Hari itangazo ryo kubika abantu bakomeje kunyoherereza, n'abari bazi Prefe François Karera wabaye Prefe wa Kigali 1994 witabye Imana ku tariki ya 9 akitaba Imana ari muri Benin, aho yari yarajyanywe kubera tribunal penal ya Arusha. Prefe rero na batanze ubuhamya cyane cyane n'abamubereye abavoka nka Jean Philippot, John Philippot, niwe watangaga amenyesha abamuzi ko bamenya ko Prefe yitabye Imana. Anavuga ko yahuye n'ibibazo bikomeye cyane byamugoye kubera ko umudamu we nawe yaguye muri Congo hariya ba Maxime banyuze, hanyuma n'umukobwa we witwa Domitiria muja wa Bega uherutse kwitaba Imana ku itariki ya 4 z'ukwa mbere muri uyu mwaka aguye muri Mozambique. Ubwo rero John Philippot yashaka kubibwira abamuzi kugira ngo bamenye ayo makuru ko nyakwigendera François Karera atakiriho yitabye Imana. Ubushize batubwiye n'undi mu prefe Laurent Bukibaruta watangiye kuburanira i Paris, abari bakeneye kumenya ayo makuru y'igihe azatangira kuburana bamenye ko yatangiye kuburana uyu munsi nawe i Paris. Ababumva bashaka gukurikirana iby'urwo rubanza bamenye ko ariko bimeze. Reka rero dusabe Padiri Maxime atuvugire isengesho ubwo ari umupadiri ntiyagenda adasabye u Rwanda ngo arusabire amahoro, asengera urwo Rwanda rwiza yifuza, u Rwanda rurimo ruzira kugira inzara, abanyarwanda batitwa n'inzara, kandi u Rwanda abanyarwanda bafitemo ubwisanzure bwo kuvuga icyo batekereza. Mbere y'iryo sengesho ariko Minisita Mwemayira arabanza abasezere, Padiri abasezere nawe anavusozesha iryo sengesho. Murakoze. Murakoze cyane. Nanjye reka mbanze nshimire abadukurikiye muri iki kiganiro. Nanashimire cyane Padiri Maxime wafashe umwanya we nawe akatubwira uko abyumva ko u Rwanda yifuza rwejo rugomba rwagombye kuba rusa. Ndamushimiye rero, ndumva njye nta nubwo nsezera, ndasubika gusa ko mu kanya ndi ku ikamba. Nanjye mbere yo kuvuga isengesho ndabashimira, Mwemayira ntagoye, twe tuziranye, nabumvaga Padiri we turamenyeranye, njye namamagara tukavugana. Ndishimye n'abadukurikiye mwese, mwese Nyagasani abambera umugisha. Ngiye kubasabira nk'umusaserdoti, kandi nizere ko nawe ndakomerekeje, kuko ntawe nanga, nta n'umfitiye enda ikomeye uretse umuntu wese utifuriza icyiza umunyarwanda, we numva ntamwishimiye. Ariko kandi icyo navuga ni uko muri buri muntu hari icyiza turamutse tucyubakiyeho tukirengagiza ikibi twazagera heza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubakwe, ngoma yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro idutungure duhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Ngushimiye Nyagasani umwanya umpaye wo kuvugana
n'abadukurikiye ku isi yose muri iki kiganiro mbasabiye umugisha gushimira ibyiza byose wageje ku Banyarwanda tukwiseguyeho aho tutajya tugutunganira ariko ndabakuragije rubona Abanyarwanda nyagasani uduha amahoro urinde Abanyarwanda inzara urinde Abanyarwanda ikibi urinde Abanyarwanda umwiryane utwigishe cyo gukora ngo tugire igihugu kizima abari mu myanya yatuma batanga amahoro yatuma batanga ibyiza ku Banyarwanda igende wurura umutima baza baca inkoni zamba bageze ku kiza Abanyarwanda abitanga bose ku isi yose les activistes i gouvernement ikora mu buhungiro ubaha amahoro ubaha umugisha ikiza bakigira intego ikibi Satani yabateza ubatsindire gutuye abari hirya no hino ku isi yose mu bwane yose kwa itanu gutuye ariko bafite intege nkeya cyane cyane abarwayi imfungwa cyane za politiki za vuba n'iza kera ngutuye abarenganywa ku buryo butandukanye mu mirimo bashinzwe abatotezwa abo bose b'amahoro n'ubutabera nyagasani uzaduha igihugu cyiza uzaduha u Rwanda twifuza u Rwanda ruzira inzara u Rwanda ruzira umwiryane u Rwanda ruzira kwicwa u Rwanda rw'amahoro tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu nyagasani Yezu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Arakoze cyane Padiri Maxime watuganirije nk'umusazaridoti muri uyu mugoroba yatubwiye urugendo rwe yatubwiye inzira ndende yanyuze asozereza ku bibazo yumva ari ingenzi byakongerwa ku bindi bibonye ibisubizo ikibazo cy'inzara mu Rwanda ikibazo cyo kwishyura ukizana umuntu akavuga icyo atekereza biramutse bivuyeho bikabonerwa ibisubizo u Rwanda rw'ejo ashushanya yifuza rwazaba u Rwanda rwa bose rwazaba u Rwanda rw'amahoro murara haryana mwese rero turabashimiye abakurikiye iki kiganiro abatanze ibitekerezo muri chat mukomeze mushyigikire televiziyo isi n'ijuru muyitera inkunga mu buryo bwose bushoboka mukanda like kuri ibi biganiro mubihererekanya mubigeza ku bandi ari nako mukomeza gutanga ibitekerezo nk'uko mwabitanze muri commentaire reka twongere dusozereze kuri ya ndirimbo nziza umuntu n'inkundi ndumva aribwo butumwa nyine Padiri yaduhaye ku umuntu aribwo bw'ingenzi umuntu n'inkundi kimwe nawe tubyumvise twagira amahoro murakoze cyane mugira umugoroba mwiza hanya mu matwi ibyumbwira n'ubupfa upfa cyo no hinduka cyuramenya ubutaramenya nacyo zamenya ni ubutaramenya kumunari mundi kumunari mundi kimwe nawe Urumunyabwenge mbwira nawe kubumwiyabura ukabumwera ukawuriwe wabihisemo kuvuka mu bakire cyangwa ukavuka mu bakenye si wowe si wowe wabihisemo sinundi sinundi wabiguhitiramo n'ukurimba nkurugamo yaguhanze yonyine niyizi kawahandi ubimenya ubimenye nacyo ramenya
Urajijiriwe kutigira kubana binyanye baduhaye urugero rwiza twese kumuntu ari nkundi nacuramenya nacuramenya nacuramenya